televiziyo isi n'ijuru turabasuhuje tunabashimira ko mubanye natwe muri kano kanya. Uyu ni umwanya mwiza, uyu ni umwanya guverinoma yanyu, guverinoma ifite icyicaro mu buhungiro yongeye kuza kubaganiriza ndetse no kubereka uko igiye kuvugurura guverinoma. Uyu munsi rero umuhango udasanzwe wo kuvugurura guverinoma ni wo duteraniye hano. Tubafitiye abaminisitiri bashya muri bwibonere mu mwanya uri buze. Turanezerewe rero no kubana namwe, muri ab'agaciro. Iyi guverinoma yanyu mwayigiriye icyizere, murayikunda, natwe rero ntago tuzabatenguha. Uyu munsi rero ngiye Flora Karenzi, minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho, ni njyewe ugiye kuyobora uyu muhango. Nkaba rero aba turi kumwe muri buze kubabona mu kanya. Uyu muhango rero ufite ibice bitatu. Igice cya mbere ni iki ngiki turangije ndimo gusobanura, ariko igice cya kabiri gikurikiraho kiraba niwo muhango nyamukuru uduteranirije hano, akaba ari umuhango wo kuvugurura guverinoma, tukabereka abashyashya binjiye muri guverinoma intwari zanyu nshyashya, intwari zemeye kugera ikirenge mu cya Kizito Mihigo, Idamange, Rashidi n'izindi ntwari zose ziri mu kaga, ziri muri mageragere mu gihe ibigwari byicaye mu rugwiro. Ariko rero tukaba natwe tuza kubagamburuza, tuza kubasaba ko bahaguruka bagaha abafite ubushobozi urukundo rw'igihugu kuyobora Abanyarwanda. Rero mu gice cya kabiri, nk'uko nabibabwiraga, minisitiri w'intebe turamuha umwanya atugezeho abaminisitiri bashya tubakire, noneho nawe atugezeho n'ijambo. Mu gice cya gatatu rero nibwo turi bwakire na nyakubahwa perezida ukuriye iyi guverinoma ifite icyicaro mu buhungiro, noneho nawe akatugezaho ijambo nyamukuru yaduteguriye. Ariko mbere y'uko tumuha ijambo nyakubahwa perezida, nanone abaminisitiri baraba bifurije bagenzi babo ikaze mu nshingano bagiye gukora. Ndumva rero iki gice cya mbere reka duse n'abagisoza twumva indirimbo ngiye kubagezaho, mwihangane gatoya nyibafaritaje, noneho dukomeze uyu muhango waduteranyirije hano. Rwanda ruteze neza ubisiza nebeyaga imirambe n'inkomane n'urusobe rw'ibirunga irwizihira abarundo mu rujeje unyuza amaso rw'imisozi. Mumfashe dushibire Dieudonne Bizimungu na Agnes Uwimbabazi kuri indirimbo nziza baturirimbiye. Uwiteka akomeze kubaha iruhuko ridashira. Reka rero dukomeze igikorwa cyacu, umuhango wacu waduteranyirije hano. Reka nakire nyakubahwa minisitiri w'intebe Bwana Jean Paul Ntagara, umwanya ni uwanyu.
Urakoze nyakwa ministre w'itumanaho n'itangazamakuru muri guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro. Ndagushimiye cyane kandi n'uburyo mwaduteguriye muri ministeri yanyu iyi mihango biratunezeza cyane. Nyakwa perezida wa guverinoma yacu, guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, banyakubahwa ba ministre, nyakwa prefe wa Gikongoro, namwe bakunzi ba guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, ndetse n'abanyarwanda muri rusange, turabasuhuje tubifuriza umunsi mwiza, umunsi w'icyumweru, ariko kandi n'ibirori bihire tugiye kubagezaho rero ibirori byo kwagura guverinoma yacu. Guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro ikomeje kugwiza ibigwi n'imigambi myiza dufitiye Abanyarwanda mu byiciro byose, akaba ariyo mpamvu rero Abanyarwanda bakomeje kuyibonamo, bakomeza kandi kuyisanzuraho ndetse no kuyegera kugira ngo bafashe Abanyarwanda binyuze muri iyo guverinoma yanyu, guverinoma mwishyiriyeho, guverinoma mukunda muri benshi. Nyakubahwa Perezida, rero aka kanya ni umwanya mpawe wo kugira ngo mbagezeho bamwe mu baministre biyemeje kuza gufatanya natwe muri uru rugamba rwo guhangana n'abanga demokarasi, urugamba rwo gutsinda ikibi tukimika icyiza. Niyo mpamvu rero hari bamwe babonye imigambi myiza ya guverinoma bakayitabira, ndetse bakumva ijwi ry'umuhamagaro mwabahamagaye mugira muti imiryango ya guverinoma irafunguye, uwifuza wese kuza kudufasha naze, kandi azi ko aje gufasha Abanyarwanda. Nkaba rero nshimira cyane cyane mu buryo ntabona ikigero nabivugaho abo ba ministre, abanyamabanga. Nkashimira kandi n'abaprefe bakomeje urugamba rutoroshye. Kanya turabagezaho amazina yabo. Abo bashya banyuze mu bikomeye ariko nimvuga ngo mu bikomeye mubyumve gutyo, kuko urusu urugamba rworoshye. Aho umuntu aba afite byinshi kubera nyine agatsiko duhanganye nako, imitego myinshi agenda asimbuka kugira ngo abe yicaye muri iki cyicaro mureba. Icyicaro mureba kugira ngo umuntu akigeremo bifata imbaraga nyinshi, turabizi kuko natwe twabinyuzemo. Akaba ariyo mpamvu nshimira cyane abo bayobozi bose maze kuvuga haruguru, ari abari basanzwe muri guverinoma n'abashya binjiye. Mwese rero mube muzi ko abashya mwinjiye mu muryango utari uwa FPR, ariko ninjiye mu muryango mwiza, umuryango w'Abanyarwanda, kandi ndagira ngo munagaragaza ibyishimo. Ndabona musa nk'abantu bapfushije, mugaragaza ibyishimo. Twungutse abanyamuryango bashya, urugo rwacu rwagutse, guverinoma yagutse, rero bikwiye kudushimisha. Burya nubwo twabona umwe, nubwo twabona babiri, nubwo twabona batatu, burya ni inyungu ikomeye kuri twe no ku Banyarwanda, cyane cyane ku Banyarwanda bafite icyizere muri guverinoma yacu. Nkaba rero ngira ngo niba mwafasha mu gushyiraho gukora kwerekana abo baministre, tukaba tugiye kwinjiza abaministre babiri bashya, ariko tukaba dufite na ministeri imwe twahinduriye ministre. Tukaba rero dufite n'umunyamabanga wa leta muri ministeri tugiye kubaprezenta muri kano kanya, kugira ngo mumwibonere abagiye kubafasha muri uru rugamba rutoroshye. Nyakubahwa Perezida, munkundire mbagezeho Nyakubahwa Ministre Claudine. Nyakubahwa Ministre Claudine, wenda mu mwanya niza kurangiza ijambo turaza kumuha akanya ageze ku Banyarwanda imigabo n'imigambi ye. Nk'uko mwari musanzwe mubizi, akaba ari muri Ministeri y'Uburezi. Ariko
kubera ubushake bwe n'imbaraga nyinshi tumubonamo, ndetse tukaba twarabonye ko tumukeneye muri ministeri y'ububanyi n'amahanga, tukaba twarafashe icyemezo nk'uko twabiganiriyeho muri guverinoma kugira ngo tumuhindure ministeri, kandi nawe ku bushake bwe no ku bwemere bwe akaba yarabyemeye mu buryo busesuye. Tukaba rero tugira ngo ministre Claudine nk'uko mwari musanzwe mu muzi mukorana ni inyangamugayo mu bice byose bitandukanye, akaba yaritabiriye uyu muhango mu gihe gishize nanone yinjira muri guverinoma yacu, akaba ari umubyeyi nyine nk'uko izina ari ryo muntu, akaba yaravutse muri 75, akaba atuye mu gihugu cya Suwede. Ikindi mu buzima ministre Claudine yanyuzemo bitewe n'amateka y'igihugu ni icuraburindi twese tuzi, byamuteye kumva ibibazo by'u Rwanda bimureba cyane kandi abigiramo uruhare akorana na guverinoma ikorera mu buhungiro nk'uko nari maze kubivuga haruguru. Ministre Claudine rero yifuza kumenyesha kumenyekanisha guverinoma ikora mu buhungiro mu bihugu cyane cyane mu Rwanda, ahereye mu Rwanda no mu bihugu by'abaturanyi ndetse n'iby'amahanga. Imiryango mpuzamahanga azayigeramo afatanyije na groupe ye cyangwa se afatanyije n'ibiro bye kugira ngo bafashe guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro kumenyekana. Tukaba rero tumushimiye, tumuhaye ikaze kandi turanamwifuriza imirimo myiza muri iyo ministeri nshya ahawe. Aba rero nsaba ko mwashyiraho ministre ukurikiyeho tugiye kwakira muri guverinoma. Murakoze cyane, mwashyiraho ministre ukurikiyeho. Ministre Claudine ntabwo tubanza kumuha ijambo buriya. Yego, mwamuha ijambo nk'uko mwari mwabiteguye. Merci. Ijambo ni ryanyu ministre Claudine. Ndabashimiye cyane, cyane cyane ndabanje kubashimira icyizere mungiriye mumpa izo nshingano. Nanjye rwose mbijeje ko nzakora uko nshoboye kugira ngo nsoze izo nshingano zanjye, nzabikora rwose n'umutima wanjye n'ubwenge n'ubushobozi bwose mfite, kandi ndumva nzafatanya n'abandi kugira ngo izo nshingano zigereho. Numva ari ngombwa ko guverinoma ikora mu bihungiro itangira kumenywa ikamenyekana mu baturanyi, tukabwira abaturanyi ko tutara abanyarwanda atari abashotoranyi, ko abanyarwanda bashaka kubana neza nk'uko byahoze. Abanyarwanda benshi ni abaturanyi beza, icyo kintu turashaka kugira ngo tugishimangire, turashaka kugira ngo twongere tugaragare, mbese tuboneke muri mu ruhande rwa politike ko guverinoma yo mu buhungiro rwose ihari. Icyo kintu cya mbere numva cy'ingenzi dushaka kugaragaza. Cya kabiri, amahanga abana n'u Rwanda, amahanga afite ishusho ritari ryo, ishusho ririmo ibinyoma byinshi cyane. Turagira ngo twereke abanyarwanda n'akamahanga mubabarire ko ibintu byinshi bishingiye ku binyoma iriya guverinoma mu Rwanda itangaza. Rero ndagira ngo nzabe nabo tuzafatanya, nzabe ijwi ry'abanyarwanda, abanyarwanda bavuga uko babayeho batishimye, kuko ayo mahanga nubwo tuvuge tuti impinduka ni twebwe tuzazikorera, ariko burya ibihugu byose bigomba kubana n'amahanga, ibihugu bigomba gukorana n'andi mahanga. Ubwo rero njye ijwi ryanjye nzarigeza kuri ayo mahanga, mbabwira uko abanyarwanda babayeho, cyane cyane mbabwira ko abanyarwanda banyotewe demokarasi, mbabwira ko guverinoma ikora mu buhungiro iri gushishikariza abanyarwanda guhindura ubutegetsi, mbese nzabagezaho politike yacu, nzabagezaho imirimo yacu. Rero mwavuze n'amashyirahamwe cyangwa ibihugu cyangwa mbese abafatanya bose n'abanyarwanda bari amabanki aha amafaranga u Rwanda, mbese abo bose tuzabegera, cyane cyane tubereka ko ishyaka riri ku butegetsi ryiharira byose, ko wenda n'izo mfashanyo batanga zitagera no ku banyarwanda. Mbese tuzagerageza rwose mu mbaraga dufite
ubushobozi n'abanyarwanda muzaduha n'imfashanyo muzaduha, ndavuga imfashanyo z'ibitekerezo, ndavuga imfashanyo zo kudufasha mu nibyo tuzakora kugira ngo tuzabigereho. Nagira ngo mbibutse ko iyi ntambara cyangwa iyi mpinduka twese tuzagira mu ruhare. Ubwo rero birafunguye, amaboko arafunguye, turahari kugira ngo nizo ide zanyu n'ibyo bitekerezo byanyu tubifate kugira ngo tuzegera abo bose, kugira ngo tuzababwire ibyo turimo turakora, kandi twese turi abanyarwanda benshi bifuza impinduka. Igihe kirageze rero ngo tubisakuze hanze, tubivuge hanze. Ndumva ari byo navuga, mbamvuze uko nitwa, mbavuze ndo umubyeyi. Muri ibyo byose dufite n'abana nitaho, ariko nzakoresha uburyo bwose Imana yampaye kugira ngo sohoze izo nshingano. Murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa Ministre Flora. Umunyihanganiro gato, hari decret cyangwa se iteka rya Perezida, nyuma yo kumva ijambo rya Ministre Ministre Claudine ryiza ritwemerera nyine kumwakira, yemera inshingano yahawe muri guverinoma. Reka mbagezeho iryo teka kugira ngo abanyarwanda bumve ko ministre agiyeho mu buryo bukurikije amategeko, kandi nk'uko amaze kubyemerera izo nshingano akaba amaze kuzihabwa. Turacyategura indahiro abanyaministre bacu bazajya barahira, indahiro itunganye itari iyo kugambanira igihugu cyangwa iyo kuzacibwa umutwe, indahiro yo kwiyemeza gukorera abanyarwanda mu bupfura ndetse n'ubunyangamugayo ndetse n'ubwitange. Ngo rero mu gihe tuzaba twamaze kuyitunganya neza tuzayibagezaho, ariko nimumfashe mbanze mbagezeho iryo teka rya nyakubahwa Perezida rishyira mu mwanya nyakubahwa Ministre umubyeyi Claudine. Iteka rya nyakubahwa Perezida nimero 2/2 ryo kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022 rishyiraho Ministre twebwe Padiri Thomas Nahimana, Perezida wa Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, dushingiye kuri charite ya Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yo kuwa 20 Werurwe 2018, cyane cyane mu ngingo zayo 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na 26, dushingiye ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yaguye ya Guverinoma yateranye kuwa 27 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022. Tumaze kubijyaho inama no kubyumvikanaho na nyakubahwa Ministre w'intebe wa Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, twategetse kandi dutegetse ingingo ya mbere, Madame Claudine umubyeyi agizwe Ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane muri Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ingingo ya kabiri, inshingano za ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro zigenwa n'iteka rya ministre w'intebe rigena imiterere, imikorere n'ububasha bya ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane. Ingingo ya gatatu, ivanwaho ry'ingingo zinyuranije n'iri teka. Ingingo zose z'amateka zibanziriziri kandi zinyuranye naryo zivanweho. Ingingo ya kane, igihe iteka ritangira gukurikizwa. Iri teka ritangira gukurikizwa ku munsi ritangarijweho na Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, bikorewe i Paris kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022, isinywe na nyakubahwa Perezida Padiri Thomas Nahimana, Ministre w'intebe Jean Paul Ntagara na nyakubahwa Ministre w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Inosa Niringiyimana. Murakoze cyane nyakubahwa Premier Ministre. Nkaba nanjye nifurije ndetse n'imirimo myiza Ministre Claudine. Reka mbagezeho mu Ministre. Murakoze cyane nyakubahwa Ministre. Nyakubahwa Perezida, munkundire twakire Bwana Fideli Gakire, akaba ari Ministre w'abakozi ba Leta n'umurimo. Fideli Gakire ni impirimbanyi kuva kera y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, akaba yaramenyekanye cyane mu itangazamakuru haba iryo hanze n'iryo mu Rwanda. Ni umugabo
wavutse ku itariki ya 25 Gashyantare muri 86. Uyu munsi akababarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Fidel Gakire ni ingaragu akaba n'umunyamategeko nkuko nari maze kubivuga n'impuguke mu by'itangazamakuru. Akaba kandi yarakomeje kwihata no gukorera muri politike agamije ineza no kubohora u Rwanda aho agereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hamwe rero n'ubwo burambe ndetse n'ubumenyi afite, Fidel azaharanira ko umurimo uba umwuga haba mu nzego za Leta ndetse n'izabikorera ku giti cyabo. Tumuhaye ikaze rero muri guverinoma, reka twumve n'ijambo rye rikurikiyeho, hanyuma tubagezeho n'iteka rya perezida rimushyira umwanya. Murakoze cyane. Umwanya ni uwanyu. Murakoze nyakubahwa Flora, minisitiri w'itangazamakuru, kandi mukaba ari namwe muyoboye uyu muhango utagereranywa. Banje rero gushimira icyizere n'umugisha nagiriwe na guverinoma muri rusange, ariko by'umwihariko nyakubahwa Padiri Nahimana, perezida wacu, minisitiri nyakubahwa Jean Paul Ntagara. Ndabashimira kuba urugamba rwo kugeza igihugu cyacu aho twifuza ko kigana mwarushyizemo imbaraga ndetse mukaba mwaritanze. Bikeneye uko hari abantu mwongera amaboko, kandi nanjye nicyo kintu cyashyize cyatumye numva nakwifatanya namwe kugira ngo urugamba dushaka rw'impindukira impinduka zose dukeneye mu gihugu cyacu Rwanda zagerwaho. Ariko by'umwihariko jyewe nkazaba nibanda ku bintu by'umurimo, kuko umurimo n'ubwo n'abanyapolitike nabo ari abakozi ba Leta, ariko abanyapolitike abaminisitiri basimbuzwa cyangwa bakaguranywa amaminisiteri bakajya mu zindi nshingano, ariko abakozi ba Leta nibo batuma Leta igumaho ndetse bagerageza no kumva no kujyana n'imitegekere na gahunda ya perezida watowe cyangwa se na minisitiri w'intebe ubuyoboye ikipe yose y'abaminisitiri. Nkumva rero tuzagaragaza amwe mu makosa menshi akomeje kubata abakozi ba Leta, bigatuma yaba ari kariyeri itashoboka mu Rwanda. Umuntu aho umukozi wa Leta ahozwa ku nkeke na Leta na guverinoma y'agatsiko y'i Kigali, ku buryo umuntu abyuka atazi ko ashobora gusubira ku kazi, bigatuma n'akazi katabamo umwuga, kuko n'imyanya baba barahawe baba bakeka ko bashobora kuyibuzwa. Ikindi ni ukwivanga kwa guverinoma mu myanya yose. Ntabwo tuzi aho guverinoma igarukira mu gushyiraho abakozi ba Leta, kuko byose ni gahunda zidasobanutse, kuko ari komisiyo y'abakozi ba Leta imeze nk'aho ari baringa, ku buryo ivangirwa na guverinoma santarali. Ikindi turebye n'ukuntu umushahara harimo ubusumbane bukabije, ndetse bamwe bakajya mu bikorwa bya ruswa. Tuzashishikariza cyangwa se nzaharanira ko bimwe mu byo ibyagenderwagaho umurimo w'umukozi wa Leta ubashe kugira injyana yatuma nabo bacha kubona amafaranga yandi asigasira cyangwa se amukumira mu byo yajyamo nka ruswa, ariho tuzatangiza mu myanya mike yose y'abantu bahembwa hasi hashoboka twashyiraho uburyo bw'amashifti, ku buryo umukozi abona umwanya
wo kujya niba yakoze yakoze igitondo nimugoroba yashobora kujya kureba utundi tuntu yakora kugira ngo yunganire ikinjiraga cyangwa se bonukuntu yakwita ku muryango kuko isi turo tuganamo igaragaza ko umushahara ugoroshye utatuma umuntu abasha gutera imbere yitwa ko akora ariko ntagira ikintu aba yinjiza ikindi mu bakozi babikorera turateganya ko twashyiraho uburyo bwo gufasha abikorera yaba ari mu rwego rwo kubafasha kugira ngo bubahirize babone uko bubahiriza umushahara fatizo kuko umushahara fatizo nubwo utarajya ariko turateganya kuzawushyiraho ku buryo abakozi bo mu nzego z'abikorera nabo babasha kujyana kubona umushahara ufatika watuma akazi kagira ikindi ni ugushyiraho uburyo bazajya bihuguramo ku buryo umukoresha aba afite ahantu yatuma abakozi be kujya kwihugurira kandi bishyigikiwe na leta ibyo twabyigiye hano muri Amerika kuko hano iyo umukozi yirukanywe gatatu mbere yuko ahabwa umushahara ahabwa amafaranga kumufasha mu gihe cya shomaje babanza kumucisha mu byo kwiga bamenya ko uwo ataramenya sisitemu yuko bakora akajya kwiga akazi mu byo bita job club ibyo rero kandi biterwa inkunga na leta ariko abakoresha bakaba ari babyungukiramo tuzafasha rero n'abakozi by'umwihariko umuntu ushaka gukora abe azi umurimo ashaka aho kuko ubu igihari abantu bavuga ko nta kazi bafite ariko wamubaza tuzakora iki ntamenye umurimo w'akazi kuba kitwa gutya ukaba uzi ko ari byo wakwiga hanyuma ukajya gushaka akazi ariko uzi n'ibyo ufite mu mutwe cyangwa se yaba ari n'imirimo y'amaboko ukaba uzi uko umurimo uko witwa ikindi rero ni uko tuzakorana n'abandi ba minisitiri turi kumwe ku buryo tuzafatikanya mu kugira ibyo duhindura bifatika by'umwihariko muri minisiteri ya Flora njye ndi impuguke mu itangazamakuru numva ko hari ibintu tuzafatikanya harimo no guhindura isi n'ijuru na radiyo ikamba kujya mu buryo bw'ikoranabuhanga rigezweho ku buryo zigaragara kuri platifomu za Play Store na Apple device ku buryo umuntu aho aba ari hose tudacungira kuri Zoom gusa tuzaba tunazifite mu buryo bw'ikoranabuhanga nkumva rero nasoza mbashimira nsabira umugisha mwebwe turi kumwe abagize guverinoma Imana iduhe umugisha ihe n'umugisha u Rwanda murakoze ndabashimira murakoze cyane ministre Fidele Gasire ikaze usanze ikipe nziza usanze inshuti abavandimwe ubwo rero turakwifuriza imirimo myiza no guhirwa mu mirimo yawe reka rero munyihanganire mbashyirireho mu ministre ihangane gato nyakubahwa ministre ihangane mbagezeho iteka rya nyakubahwa perezida rishyira mu mwanya ministre Gakire rimushyira muri minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo iteka rya nyakubahwa perezida nimero ya kane /02 ryo kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022 rishyiraho ministre twebwe Padiri Thomas Nahimana perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro dushingiye kuri sharite ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yo kuwa 20 z'ukwezi kwa gatatu 2018 mu ngingo zaryo zavuzwe haruguru dushingiye ku byemezo by'inama yaguye ya guverinoma yateranye ku itariki yavuzwe haruguru tumaze kubijyaho inama no kubyumvikanaho na nyakubahwa ministre w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro dutegetse ingingo ya mbere bwana Fidele Gakire agizwe ministre w'abakozi ba leta n'umurimo muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ingingo ya kabiri inshingano za ministre w'abakozi ba leta n'umurimo muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro zigenwa n'iteka rya ministre w'intebe
Ije n'imiterere imikorere n'ububasha bwa ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo. Ingingo ya gatatu ivanwaho ry'ingingo zinyuranije n'iri teka. Ingingo zose z'amateka zibanziriza iri kandi zinyuranye naryo zivanweho. Ingingo ya kane igihe iteka ritangira gukurikizwa, iri teka ritangira gukurikizwa ku munsi ritangarijweho na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, bikorewe i Paris kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022. Ishyizweho umukono na nyakubahwa perezida Padiri Thomas Nahimana, perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, minisitiri w'intebe Jean Paul Ntagara, bibonywe kandi bishyizweho ikirango cya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro na minisitiri w'ubutabera akaba ari Bwana Innocent Niringiyimana. Ikaze rero Bwana Gakire muri minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo, kandi turizera neza ko umuhate wawe n'imbaraga zawe bizagera ku ntego zaryo. Murakoze cyane. Abashimiye nyakwa prezida, banyarwanda banyarwanda kazi na mwa ministre turi kumwe na prefe, turagira ngo tubagezeho umuministre winjiye muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nawe akaba ari ministre mushya nkuko na bwana Fidel tumaze kubereka, nawe ari ministre mushya winjiye muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ministeri zose winjiyemo akaba ari ministeri nshyashya, akaba rero tugira ngo tubagezeho ministre Muyizere Aimé Barnabé. Ministre Muyizere Aimé Barnabé akaba ari ministre w'igenamigambi. Ministre Muyizere yavutse ku itariki ya 11 Kamena mu 1975, arubatse, afite abana bane. Nyuma rero yo kubona politiki iriho mu Rwanda ishingiye kubeshya ibinyoma no kwimakaza umuco w'amacakubiri mu benegihugu, mu busumbane, kwikubira ibyiza by'igihugu n'ibindi bibi bikorerwa abanyarwanda, ministre Aimé Barnabé yahisemo kwinjira muri politike kugira ngo arwanye ibyo bibi byose bisenye igihugu bikamarisha rubanda, kandi aharanire ko hajyaho ubutegetsi bukorera bose kandi bukunze bose kimwe nawe abigizemo uruhare, bikunze bose kimwe nawe abigizemo uruhare. Ministeri y'igenamigambi, ministeri y'imigambi ya leta nk'inkingi ya mwamba mu iterambere ry'igihugu, iziga, itegure kandi ikurikirane ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga n'imigambi yo guhatira ubutegetsi bwa FPR guhinduka hakabaho ubutegetsi bukorera rubanda, ibyiza by'igihugu bikagera kuri bose, amahoro akaba igisarangane mu gihugu, ibyo bitagerwaho abanyarwanda bakihitiramo guverinoma yabo. Murakoze. Mwanya nuwanyu. Nyakubahwa prezida wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, nyakubahwa minisitiri w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, banyakubahwa abaminisitiri ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange, mbanje rero gushima icyizere ngiriwe, bashimiye by'umwihariko ko mwasuzumye na guverinoma mugasanga nanjye nagira uruhare, nanjye natanga umusanzu mu kubaka igihugu cyacu ndetse
no kugira ngo tugere ku mpinduka ikenewe kugira ngo abanyarwanda tube mu gihugu twishimiye abari hanze baveyo nabagumyeyo bagumeye ku bushake bwabo bari guhaha cyangwa se kubera ko ariyo mahitamo yabo ariko bafite uburenganzira busesuye ku gihugu cyabo aho yashakira nta burenganzira yasaba ko umwana uji wabo ubundi ntasaba uruhushya hamwe n'ibyo rero muri ministeri y'imigambi ya leta twumva dufite umugambi ukomeye wo kugira uruhare kugira ngo guverinoma ikorera mu buhungiro cyangwa zifite icyicaro mu buhungiro icurukure ibyacuritswe na leta ya Kigali ubundi ikiba gikwiye ni uko imigambi yose y'igihugu ibitegurwa byose imishinga yose itegurwa yagombye kuba yubakiye ku mwene gihugu kandi ariwe irebere inyungu mu Rwanda rero ahubwo byaracu ubutegetsi buriho mu Rwanda bwarabicuritse inyungu n'izo ubutegetsi umuturage yageze amahirwe atora ubuvungukira icyifuzo cyanjye rero n'umugambi nzanye mu nshingano nshyashya no kugira ngo ibyo bintu tubicurukure tuzabicurukura rero tubigizemo ubufatanye abanyarwanda bose mbere na mbere guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ikipe iyigize n'abanyarwanda bose muri rusange kuko byose byubakira ku bene gihugu abanyagihugu bafite ubumenyi butandukanye bafite ubushobozi butandukanye nka ministri rero mushya muri guverinoma ikorera mu buhungiro dufite umugambi wo gukora mu bice bibiri by'ingenzi igice cya mbere kubera ko turi mu buhungiro hazabaho kwiga gutegura ndetse no gushyira ahagaragara mu buryo bwiza bwateguwe neza imishinga yafasha cyangwa se imigambi yafasha guverinoma ikorera mu buhungiro kuva mu buhungiro noneho ikajya mu gihugu kandi igakora ikorera abanyagihugu nubwo n'ubundi bakore ko noneho igakora ikorera mu gihugu ariyo guverinoma iyoboye igihugu kabiri hazabaho noneho no gutegura uburyo mu gihugu imishinga iteza imbere igihugu izaba ari imishinga koko yizwe neza kandi yigiwe abaturage yigiwe abene igihugu aho kuba ya mishinga yigiwe imifuka y'abayobozi cyangwa se abona kwita abategetsi izabe imishinga yigiwe kuzamura umuturage hari navuze ngo hari ibyo dushaka kuzacurukura hari imvugo nziza zacuritswe ubundi bijya bivugwa yuko ngo imvugo ari yo ngiro ikibabaje biravugwa ariko si byo bikorwa turashaka rero kuzagira uruhare mu kubicurukura imvugo ikazaba ingiro umuturage akazaba ari we shingiro ry'iterambere ry'igihugu kuruta uko bivuga ubu ngubu atariko bikorwa ibyo rero mu kubigeraho nzi neza yuko n'ikipe tuzafatanya mbere na mbere guverinoma abaprefe n'ikipe tuzakorana muri ministeri nzi ko igihugu gifite incabwenge gifite abanyabwenge benshi mu ngeri zitandukanye hazabaho rero uburyo bwo gushyira izo ncabwenge hamwe zihabwa igihe zitegure imishinga bashingiye ku bumenyi buhanitse bafite bategura imishinga yayo mu bice bibiri twavuze hanyuma iyo mishinga itegurwe neza yubakiye ku mwene gihugu hanyuma mu nyungu z'umunyagihugu mu nyungu z'umwene gihugu hanyuma hanarebwe uko izashyirwa mu bikorwa ariko atari imishinga y'umunsi umwe cyangwa ibiri ari imishinga izafata igihe
akaba imishinga yo mu gihe cya bugufiya imishinga yo mu gihe kisumbuyeho ndetse n'imishinga yo mu gihe kirambye icyo gihe abantu bategura umushinga banatekereza n'inkomoko z'ubushobozi ibyo byose bizigwa niyo kipe izategurwa izatoranywa guverinoma ibigizemo uruhare hanyuma hakorwe inyigo nziza inyandiko ijye hariya hasigare noneho ishyirwa mu bikorwa rya ya mishinga yose bizagirwa mu ruhare namwe banyakubahwa minisitiri muri ministeri zitandukanye numva rero mfite icyizere cy'uko nanjye nzatanga umusanzu ukwiye mbifashijwemo n'ibitekerezo bitandukanye cyane cyane bya mwe mwese turi kumwe muri guverinoma n'abandi bene gihugu bose kuko icyo dushyize imbere ni ugutega amatwi abene gihugu gutega amatwi inararibonye zitandukanye hanyuma tugashobora kugira aho tuvana igihugu tukakivana mu mvugo bivugwa ko ari yo ngiro ahubwo bicuritse atari yo ngiro ibyo rero twizera yuko tuzabigeraho twese dufatanije ubundi nongeye kubashimira icyizere mwangiriye tuzafatanya imbaraga turazifite murakoze murakoze cyane ministre Aime Barnabé ikaze muri guverinoma ikipe ifite umutima mugari tuzafatanyiriza hamwe kandi turabishimiye murakoze urakoze nyakwa ministre ministre Barnabé Muyizere nyakwa president rero kwiteka mwasohoye numero 003/02 yo kuwa 20 na yo kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane 2022 rishyiraho ministre twebwe Padre Thomas Nahimana president guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro dushingiye kuri charte y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ku itariki 20/03/2018 cyane cyane mu ngingo zaryo zavuzwe haruguru dushingiye no ku byemezo by'inama y'abaministre ya guverinoma yaguye yateranye ku itariki twavuze haruguru tumaze kubijyaho inama na nyakubahwa ministre wa guverinoma y'u Rwanda ministre w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro twategetse kandi dutegetse ingingo ya mbere bwana Aime Barnabé Muyizere agizwe ministre w'igenamigambi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ingingo ya kabiri inshingano za ministre inshingano ya ministre w'igenamigambi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro zigenwa n'iteka rya ministre w'intebe rigena imiterere imikorere n'ububasha bwa ministeri y'igenamigambi. Ingingo ya gatatu ivanwaho ry'ingingo zinyuranije n'iriteka ingingo zose z'amateka zibanziriza izi iri kandi zinyuranye naryo zivanweho ingingo ya kane igihe iteka ritangira gukurikizwa iriteka ritangira gukurikizwa ku munsi itangarijweho na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro bikoreye Paris kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane 2022 kizwe umukono na Padre Thomas Nahimana president wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ministre w'intebe Jean Paul Ntagara bibonwe kandi bishyizweho ikirango cya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro na bwana Innocent Niringimana ministre w'ubutabera akaba ni intumwa nkuru ya leta murakoze tugiye kwakira kandi ministre mushya akaba ari we munyamabanga wa leta muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine akaba rero tumuhaye ikaze madame Nshimiyimana Cyurinyana Trifine akaba ari umudamu wubatse akaba yaravutse muri 71 arabarizwa mu gihugu cy'ubufaransa umubyeyi w'abana bane Madamu Cyurinyana Trifine akaba yiyemeje kwifatanya n'abandi mu nkundura yo kwibohoza no guharanira kubohoza gakondo y'igihugu cy'u Rwanda. Trifine azaharanira ubumwe bw'abanyarwanda azita ku kureba ko amategeko ya leta yubahirizwa hifashishijwe inzego zibishinzwe
kandi azita nanone cyane cyane ku mibereho myiza y'abaturarwanda bishingiye cyane cyane ku nzego z'ibanze azaba akorana nazo inzego z'ubutegetsi bw'igihugu azaharanira ko uburenganzira abaturage bahabwa n'amategeko bwubahirizwa ndetse n'abaturage bubaha amategeko binyuze muri Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine murakoze hari abantu bashimbye ko ingoma zitari kumvikana neza niba mwese mudashobora kuzumva murabyihanganira njyewe ku buri kote yanjye ndabyumva ariko mwihangana abatutsi umwanya n'uwanyu murakoze kumpa ijambo mbanje gushimira cyane perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro premier ministre wa guverinoma ikorera mu buhungiro iki cyizere gikomeye mwangiriye kuba numva ko umusanzu wanjye ufitiye abanyarwanda kamaro sibyo ko nanjye ariko mbyumva ndashimira abaministre basanzwe muri guverinoma ko hari ibyo bagezeho kandi bikomeye kandi bishimishije muri iki gihe ubwo rero nanjye nje gutanga umusanzu wanjye nje gutanga imbaraga zanjye uko mbishoboye muri iyi ministeri rero umurimo banshinze wo kuba umunyamabanga mukuru wa leta muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ni inshingano zikomeye nanjye niyemeje kuza kuri uru rugamba rwo kubohoza igihugu rwo kubohoza gakondo rwo kubohoza abanyarwanda muri rusange kubera ko abanyarwanda bararenganijwe abanyarwanda bafite ibibazo bikomeye njyewe ku bwanjye nabonye ko leta iriho yarananiwe yabuze yafashe undi murongo abanyarwanda baraburabuzwa byampagurukije rero ni kurenganura abaturage kurenganura abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda kuko igihugu kibamo n'abanyamahanga nga nk'umunyamabanga mukuru muri iyi ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu nzaharanira imibereho myiza y'abaturage nzaharanira ko amategeko mu gihugu yubahirizwa adasitaje bamwe cyangwa se ngo hagere abayitwaza kugira ngo akarengane kabeho mu gihugu nzaharanira ko inzego zose mu gihugu zongera zikisuzuma zongera zikareba ko umuturage agomba kubona ibimugomba kandi n'umuturage akaba hari izindi nshingano afite yakorera igihugu abanyarwanda sabanebwe abanyarwanda na abakozi abanyarwanda barumva ntabwo ari abantu indisipline nje guharanira yuko amategeko yubahirizwa mu gihugu hifashishijwe izo nzego mu Rwanda hari inzego nyinshi zirenganya abaturage hari kuva ku rwo hasi kwa mudugudu nta muturage ukivuga nta muturage mudugudu nawe bamutinya nk'inka yica nawe yabaye urundi rwego rwo gucakaraza umunyarwanda izo nzego zose rero zigomba gufatikanya hamwe ugomba guharanira ko izo nzego zirenganura abaturage izo nzego ziha abaturage
icyo bagenewe kuko hari ukuntu ujya kubona ukabona umuturage yagiye gusaba ibyangombwa akamara n'amezi angahe atarabibona cyangwa se bakamubwira bati iki ntago banzuza n'ayangaya ugasanga umuturage ntako afite yigira mu mibereho y'abaturage umuturage arahinga ntago afite uburenganzira bwo kurya ibye yahinze ahubwo bashyizeho amategeko amurenganya kugira ngo ahinge ashyire abakuru biboneremo indonyi umuturage akomeze ari umukene umuturage akomeze ari yaracakaraye ubwo rero nje nzanye imbaraga zanjye muri iyi guverinoma yiyemeje ko umuturage mu gihugu yarenganurwa muri iyi guverinoma ikorera mu buhungiro kugira ngo nanjye ngire umusanzu wanjye ntanga ibitekerezo byanjye nzaharanira cyane ngo mu nzego za politike mu gihugu kuko hari ubwo umuntu avuga ati nge nshinze ishyaka bakamujyana muri gereza inzego nyinshi za politike zifite ukuntu zikubira kandi noneho umunyarwanda ntaba kifite ivugiro ntaba gifite aho yacisha igitekerezo cye ibyo rero nibyo nzaharanira muri iyi ministeri mu nshinze abanyarwanda mugira icyizere kuri iyi guverinoma ikorera mu buhungiro kuko nirwo rwego rwonyine ruriho rushobora kugira icyo rubavuganira nirwo rwego rukomeye kandi ruzagira aho ruzageza abanyarwanda rero muze twifatanye nabwo kuko abababaye mu gihugu abababaye hanze ntabwo ari uko leta itariho mu gihugu ahubwo yarananiwe yabuze niyo kuvaho kuko niyo irenganya abanyarwanda kandi noneho nzaharanira cyane kugarura ko isura y'igihugu yagaruka isura nziza u Rwanda rwari rufite rwabanaga n'amahanga ntabwo uyu munsi u Rwanda rufite intambara ku buryo rujya gutera Kongo ibyo ni isura mbi basize igihugu bagenda babaye bagashoza ntambara mu isi yose babaye bagashoza mvururu mu karere ibyo ni ibintu muri iyi ministeri tuzaharanira cyane dufatanyije n'izindi nzego zibishinzwe ntabwo ari iministeri izabikora ariko izaba intandaro cyane yo kugira ngo u Rwanda rugarure isura rwahoranye nzaharanira cyane guhuza abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda abanyarwanda babane abana abanyarwanda bere kwishishanya kuko uyu munsi n'umugore yishisha umugabo n'umugabo yishisha umugore ibyo ni ibintu bigomba gucika mu muryango nyarwanda ni ibintu bigomba gucika mu gihugu cyacu nibyo iyi ministeri nzanyemo imbaraga kugira ngo ako karengane kazacike ibyo nuko navuga ngo banyarwanda mugirire icyizere iyi guverinoma yanyu ikorera mu buhungiro waba uri mu buhungiro waba uri se mu bihugu byo hanze wenda utaranahunze ariko ubona neza yuko igihugu cyacu gifite ibibazo bikomeye ngwino rero twifatanye zana nawe umusanzu wawe kugira ngo u Rwanda rwacu rwongere rube igihugu gitekanye kirimo amahoro murakoze koze cyane secrétaire d'état umunyabanga mukuru wa leta madame Trifine Cyurinyana ikaze mu mirimo rwose turakwishimiye tura amaboko yombi reka rero duhumwanya na premier ministre abishyire ku mugaragaro
Murakoze cyane turakwishimiye Madame Cyurinyana Trifine Nshimiyimana ikaze muri guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro kandi felicitations. Reka rero dushyireho tuguhe uburenganzira nk'uko nyakubahwa perezida nawe yabuguhaye mu iteka rya nyakubahwa perezida nimero ya gatanu bare 02 ryo kuwa gatatu z'ukwezi kwa kane rishyiraho minisiteri. Twebwe ministre, twebwe Padre Thomas Nahimana, perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, dushingiye kuri sharite ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yo ku itariki 20 Werurwe 2018 mu ngingo zaryo zavuzwe haruguru, dushingiye ku byemezo by'inama yaguye ya guverinoma yateranye ku 27 z'ukwezi kwa gatatu 2022. Tumaze kubijyaho inama na no kubyumvikanaho na nyakubahwa ministre w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Twategetse kandi dutegetse ko Madame Nshimiyimana Trifine Cyurinyana agizwe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ingingo ya kabiri, inshingano z'umunyamabanga wa leta. Inshingano z'umunyamabanga wa leta muri ministeri zigize guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro zigenwa n'iteka rya ministre w'intebe rigena imiterere, imikorere n'ububasha bya ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine akoreramo. Ingingo ya gatatu, abashinzwe kubahiriza iri teka. Ministre w'intebe na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine basabwa kubahiriza iri teka. Ingingo ya kane, ivanwaho by'ingingo zinyuranije n'iri teka. Ingingo zose z'amateka zibanziriza iri kandi zinyuranye naryo zivanyweho. Ingingo ya gatanu, igihe iteka ritangira gukurikizwa. Iri teka ritangira gukurikizwa ku munsi ritangarijweho na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Bikorewe i Paris ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane umwaka w'2022. Ishyizweho umukono na nyakubahwa Padri Thomas Nahimana, perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nyakubahwa minisitiri w'intebe Bwana Jean Paul Ntagara, bibonywe kandi bishyizweho ikirango cya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro na Bwana Innocent Niringiyimana, minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta. Murakoze cyane nyakubahwa Premier Ministre ku murimo ukomeye cyane wo kutugezaho abaministre bashya. Turanezerewe kubakira, ni ukuri turishimye kandi ntabwo tuzabatererana, tuzafatanya nk'uko muzadukunda kurusha uko mwadukundaga mutarinjira ngo murebe uko dukora. Reka rero abaministre bagenzi banyu barashaka nabo kubifuriza ikaze. Reka duhere kuri Minisitiri Innocent Niringiyimana, mwakwifuriza ikaze abaminisitiri bagenzi bacu bashyashya. Urakoze Minisitiri Flora kuri akanya uduhaye kugira ngo tugaragaze ibyishimo byacu. Nyakubahwa Perezida wa Guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, banyakubahwa Minisitiri, bagenzi bacu bashya, nyakubahwa prefe wa perefegitura ya Gikongoro, Banyarwanda, Banyarwandakazi mudukurikiye, uyu ni umwanya w'ibyishimo dufite ku ikipe yacu yungutse. Turashimira kandi twishimiye bagenzi bacu badusanze muri urugamba ruhiniye mu nkingi eshatu: kunga Abanyarwanda, kubahuriza hamwe Abanyarwanda, kubashyira hamwe kugira ngo bahatane, bahangane n'igitugu, kandi twese hamwe twibohoze. Ku rugamba rero mudusanzemo, tukaba tubizeza ko ari urugamba rushoboka kandi rugeze kure. Tukaba rero tubashimira ubutwari n'ubushake mwagize. By'umwihariko ndagaruka kuri mugenzi wanjye Aime Barnabe, mwifuriza kudusanga. Ni korege wanjye, ni umuvandimwe twakoranye mu kazi mu bacamanza mu Rwanda, akaba adusanze mu rugamba. Ngira ngo nashishikarize n'abacamanza bakiri mu ngoma y'agatsiko gutura impyisi hasi, bakaza tukifatanya
kuko urugamba rugeze ahakomeye kandi rutanga icyizere gwero nta kindi na tsindagira kirenze icyo nishimira kandi nivuriza ikaze bagenzi bacu kandi nshima ko tuyobowe dufite abaduhagarariye abayobozi bacu bitanga kandi bagaragaza icyizere mu banyarwanda bose n'abanyarwanda bagomba kudushyigikira haba mu rwego rw'ibikorwa inkunga zishoboka zose noneho tukabereka ko dushaka igihugu cyubakiye ku mategeko igihugu cyubahiriza uburenganzira bwa muntu igihugu gitanga ubutabera kuko igihugu kitagira ubutabera nta terambere ishoboka murakoze cyane murakoze cyane ministre Innosa Niringimana ku mpanuro nziza mubahaye no kubifuriza ikase reka twumve na ministre Jeanne Mukamurenzi umwanya n'uwanyu Murakoze cyane ministre Flora ku gikorwa cyiza mwakoze cyo kuyobora umuhango w'igahunda nyakubahwa perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro nyakubahwa ministre w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ndabashimiye cyane kuri iyi gahunda mwatugejejeho uyu munsi kuri aba bagenzi bacu baje uyu munsi banyakubahwa abaministre dusanganywe muri guverinoma namwe banyakubahwa muje uyu munsi mudusanga nyakubahwa prefecture ya Gikongoro mwese ndabashimiye cyane kuko mwemeye kuza kuri uyu munsi ukaba tuje kwereka abanyarwanda ubundi munyarundi muryango twungutse ndagira ngo by'umwihariko mpe ikaze aba ministre bagenzi bacu baje batugana kugira ngo dufatanye uru rugamba twiyemeje uyu murimo twiyemeje numurimo utoroshye ariko kandi umurimo navuga ko ari umurimo buri munyarwanda yagakwiye kugira ishema kugira icyizere cyo kujya ku ruhembe rwo guhangana na kariya gatsiko gakomeje gucura bupfuni na buhoro abanyarwanda rero kuba turi muri bamwe twagiriwe iki cyizere turagira ngo rero abanyarwanda kazi tubabwire ko hamwe n'ubufatanye bwanyu hamwe n'ubufasha bwanyu muzaduha tuzasoza inshingano neza kandi tukageza tukabohora igihugu cyacu by'umwihariko banya ku wa ministri mwaje murisanga muri ekipe yacu dukorera hamwe buri wese afite inshingano ze ariko kandi ntabwo azuyaza kuba yafasha mugenzi we abona ko hari imirimo myinshi afite yatuma nawe akenera ubufasha bwe rero murisanga umuryango tubaye umuryango ku ruhande rw'imiryango yanyu hihariye bwite mufite ariko natwe turi umuryango kuko hari byinshi mushobora guhura nabyo nitwebwe tuzi uko uru rugamba rumeze rero tuzabaha hafi by'umwihariko muri ministeri yo gucyura impunzi no guca impamvu zica zitera impamvu y'ubuhungiro mbijeje ubufasha bwose mwaba munkeneyeho murisanga muri ministeri murisanga kugira icyo twakunguranaho ibitekerezo kugira ngo turusheho kunoza imirimo inshingano duhawe ndabashimiye rero shimira mpamagarira n'abanyarwanda kugira ngo abumva bafite umuhate wo kuza kugira ngo dukorane imiryango irafunguye banyakubahwa ministre w'intebe akazi karahari ni kenshi ahubwo abakozi nibo babura rero murisanga kuko uru rugamba ntabwo ari urwatu kwenyine turi hano kugira ngo igihugu cyacu tukibohoze buri wese hakenewe ukuboko hakenewe ko buri wese yashyira mwake kugira ngo turusheho kwihutisha ibyo dushinzwe ndabashimiye rero murakaza neza murisanga
mbifurije isha nihirwe imana ibahe umugisha murakoze murakoze cyane ministre Jeanne Mukamurenzi muri chat rwose imitima ni myinshi barabahobeye babakunze banezerewe sinzi ukuntu nabivuga nanjye ndimo kubireba ngumva ndanezerewe wenda ahubwo abantu bo muri chat nago tujya tubima ijambo muziko muri muryango wacu hagize nk'abantu babiri bashaka kuduhamagana nabo bifu batanga felicitation nta kibazo twafatiza pere byiri ariko kugira ngo muhagararire abandi reka rero dukomeze na ministre Félicité Mwemayire. Ngomba kuba tumvise ministre Mwemayire baguhaye ijambo kura kuri mute. Sorry narangaye gatoya nanjye kuri uno mugoroba nishimiye kwakira abavandimwe badusanze muri uyu murimo utoroshye mbahaye ikaze uko bimeze nabo bazabibona ko atari akazi koroshye harimo imitego myinshi harimo hasaba kwihangana ariko harashoboka genzi wanjye Jeanne Mukamurenzi yarimo abaha ikaze nawe ariko ntabwo wahisha umuntu ko nubwo akazi amusanzemo uko kameze niba gakomeye uramubwira uti karakomeye karasaba intwarane nanjye nibyo nababwira n'akazi katoroshye ariko n'akazi keza uko n'akazi karimo bwitange ni ibintu ukora kuko bikuri ku mutima nta ngufu nta wabikora kuko ashyizweho ingufu kuko n'uwagushyiraho ingufu utabifite ku mutima ntabwo wabishobora aka rero n'akazi keza n'akazi k'ubwitange ariko n'akazi ngira ngo n'Imana yahaye umugisha kuko iyo ureba abantu bari hanze ahangaha abenshi bafite n'ubushobozi burushije ubw'abari aha babiyemeje kuba imbere ugasanga abantu bafite nyine ubwo bushobozi ngira ngo dukunze kwibwira ko uyu muntu afite amashuri menshi cyane za doktora afite imyanya myiza myinshi yabayemo ubwo ari we muntu w'ubushobozi ariko nubwo bashoboye hari igihe bakenera ngo bakore ibintu ubona yenda koko bashoboye ntibabikore niyo mpamvu twe muri guverinoma utwegereye tumuha karibu uje adusanga tumuha ikaze rwose aba rero nanjye mboneyeho uyu mwanya wo kubaha ikaze mwese Fidele Gakire ikaze Aime Barnabe karibu Madame Trifine muri sanga hano aka nakazi nyine kacu mbahaye ikaze kandi mbizeje n'ubufatanye aho bizakenerwa hose murakoze murakoze cyane ministre Félicité reka ministre Justice nawe abifurize ikaze murakoze nyakwa Mr. Flora nyakwa president wa guverinoma y'u Rwanda kwa muhungiro nyakwa ministre w'intebe banyakwa wa ministre nyakwa wa gikongoro hagari abandi ba prefe ndetse n'abambasaderi bacu baduhagarariye hirya no hino banyarwanda kazi nange nshimishijwe cyane no kwakira bagenzi bacu bashya binjiye muri guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro mbizeza ubufatanye mu byo bwinshi butandukanye ibyinshi bagenzi banje ba mbanjirije bavuze wenda nabandondogoye mbisubiyemo ariko muri make nuko natwe urugamba turiho nyine rutoroshye kandi tukaba dukeneye amaboko arenze ayo dufite ba ministre bashyashya rero mbashimiye cyane ko mwabonye dukeneye ingufu nshyashya mukitabira kuza ku rugamba mufatanya natwe murakoze murakarama basigaye tugira imana na nahima murakoze cyane minister Justice Safari twari dukumbuye n'ibiparu byawe reka twumve na prefe turi kumwe na prefe hano twari tugukumbuye cyane nawe prefe wacu Irimine namwe mwahikaze aba ministre
Nimuze kwibagirwa nya kwa ministre Marine nawe muze kumuze jambo. Nago ari we wenyine haracyari nabandi ari. Nyakuba Flora ndeka ntabwo umwana ajya yurira ku meza umubyeyi atarabaho reka mbanze ndekere jambo abankuriye hanyuma umwana wabo nubwo nkuze uraza kubima wenda hanyuma ariko mwagira icyo muvuga nta kibazo nta kibazo mwakwifite kanse n'abantu wakoze mboneye umwanya wo kubona ijambo ndabashimiye la nyakubahwa perezida wa Repubulika na guverinoma ikorera mu buhungiro asuhuza nyakubahwa premier ministre Jean Paul Ntagara asuhuza abaminisitiri bose bagize guverinoma ikorera mu buhungiro asuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange nishimiye rero kubona abagabo b'intarumikwa ndetse n'ababyeyi bakenyereye bambaye impumbya baje gufatanya urugamba nacu n'iteka ni ikintu gikomeye kuko ntabwo ari ikintu cyoroshye mu by'ukuri minisitiri Mwema yari amaze kuvuga ati ntabwo byoroshye ariko n'ubundi ntabwo urugamba ruba rworoshye muri rusange ni ibintu bisanzwe baje rero biteguye bazi dufatanye tuzabagamburi tuzabatumikira bazadutuma hose n'intumwa yo hasi mu baturage aho mbasha kugera hose bazanyiyambaza nzagenda kandi nzagamburuka ku buryo bwose abakozi rero imirimo myiza tujeje gufatanya abakozi murakoze cyane prefe irimine no muri chat rwose imitima myinshi ngo bari bagukumbuye bari barakubuze ubundi bubabanezerewe kongera kubona aminisitire mbari mediatrice Ingabire umwanya ni uwanyu ego murakoze cyane ministre Flora umuyobozi w'iki gikorwa kumpa ijambo ndashimira nyakubahwa Perezida Padre Thomas Nahimana, Perezida wa Guverinoma yacu ikorera mu buhungiro, nyakubahwa Premier Ministre Ntagara Jean Paul, na mwese bagenzi banjye ba ministre, ba député, ba préfet tumaranye igihe kinini by'umwihariko uyu munsi dufite akanyamuneza kuko Nyagasani yatugiriye neza, ibuka ko urugamba turiho atari urwacu kandi ko dukeneye kuko abantu batwunganira abantu badushyigikira turakira rero ndakira abagenzi bacu baje batugana Fidel Bernabe na Trifina by'umwihariko ndifuriza ministre Corodina imirimo mishya muri ministere des affaires étrangères ministere igoye ako nzi ko ari umugore uri umugabo ufite imbaraga z'ubushobozi bwose kandi nziko natwe duhari tutazamutererana buri wese aho ari mu gihugu cye azamwunganira kandi akamufasha kugira ngo imirimo itoroshye izamworohere hari byinshi bagenzi banjye rero bagarutseho bijyanye n'uko twishimira kwinjira muri guverinoma ariko kandi ko hari n'ingorane zitari nkeya wenda hari izo babashije kumenya mbere y'uko baza ariko burya iyo winjiye mu bintu urushaho kubimenya cyangwa se bikarushaho kugugora guhera uyu munsi rero muri abantu public ntabwo mukiri abantu b'abagore n'abagabo bibereye mu byanyu yumvikane ku buzima bwanyu hari ibyahindutse ibyo byahindutse rero ntabwo ari ukugira ngo mbatere ubwoba ahubwo ni ukugira ngo mube mwiteguye burya iyo yaba umuntu yamenyaga ko umwaka utaha azarwara wenda hari uko yabigenza akitegura mbere guhaguruka ukaza muri guverinoma ukaza kwitangira abanyarwanda ni ibintu bitoroshye tuzi benshi bagiye baza bakananirwa bakavamo ntabwo tubaseka nta nubwo tubagaya ahubwo namwe muje ni ukugira ngo murebereho hanyuma niba hari aho baguye namwe hababere isomo mwo kuzahagwa mwumve ko mufite ubushake baravuga ngo gushaka ni ugushobora ariko tuzi neza ko nta rugamba ruba rutoya kandi tuzi ko nta rugamba rworoha niba abanyarwanda hari aho bageze habi ni uko hari imbaraga nyinshi zabagejeje aho habi tugomba rero natwe gushyiraho imbaraga nyinshi kugira ngo tubageze aho heza ikindi mugenzi wanjye Felicite yabuze akantu hari igihe tujya twibeshya twumva ko kugira amadiplome amadoktora cyangwa se amafaranga menshi aribyo bihagije no
umunyarwanda aho ari hose niyo waba utazi no gusoma niyo utazi no kwandika izina ryawe ngwino utanga igitekerezo cyawe kuko ubuyobozi bubi bivuga ngo politike ntindeba twese biratureba uri wese yagira icyakora uri wese yagira icyabivugaho mwebwe bashyashya rero muhumure ntimuzatwishishe hano hari ingabire imana yaduhaye yo kurenga ikintu cyari cyo cyose cyadutandukanye turabubahana twarenze ibyamoko twarenze ibyuturere twarenze iby'amashuri duhurijwe hamwe n'ikintu kimwe cyo kongera kugarurira abanyarwanda icyizere cyo kubaho abanyarwanda u Rwanda rutemba amata n'ubuki bifuza aba mu mahanga tukajya tujya tugiye gusura cyangwa twarashaka kuba tukabayo ariko nta munyarwanda wishisha undi abanyamahanga batubona nk'abantu batakitubona nk'inyamaswa icyo ni cyo twifuza turabifuriza rero ikaze mwiyakire mwiyizere kandi nimwumva hari akantu kari kutagenda neza nyakubahwa perezida arahari muzamusange mumubwire ntimuzarindire ko hagira ibibanza kubarenga by'umuntu yavuga rero ni byinshi ariko ikitunejeje uyu munsi nuko bakira no kunga ubumwe namwe tugafatanya urunana tugana u Rwanda rwiza twese twifuza murakoze mukomeze kugira ibihe byiza murakoze ministre Marie Médiatrice Ngabire twongera no kukwifuriza isabukuru nziza y'amavuko wagize sho turagushyiramo akaririmbo yenda dusoza y'imyaka 35 reka twumve na ministre Marine Uwimana umwanya n'uwanyu murakoze nyakubahwa ministre Flora kumpa ijambo mbashimira igikorwa rwose cy'indashyikirwa muyoboye kandi mwayoboye neza ndashimira nyakwa perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro Padiri Thomas Nahimana ndashimira intarumikwa premier ministre Jean Paul Ntagara harakanuje nibuka muvuga ngo uzatwitambika tuzamunyuza ku ruhande tugeze mu ikorosi rikomeye ikorosi ariko turimo turazamuka ntabwo tumanuka turazamuka nshimire rero banyakubahwa abaminisitiri bagenzi banjye nshimire banyakubahwa abaminisitiri bashyashya ndetse na secretary d'etat na prefet wa Gikongo uhagarariye abagenzi be ndashimira na cyane na nyakubahwa ministre umubyeyi Claudine wameye inshingano nshyashya arahavuye hari n'ahagiye nizere ko rwose witeka akomeza kuturagira twese ba ministre rero bashyashya muje mutugana mu kinyarwanda baravuga ngo urugo n'urugendwa natwe guverinoma yacu ikora mu buhungiro yaguye amarembo kana marembo aracyafunguye muri isanga muje mugana abiyemeje gufata ya mbere ndabayiti ya mbere kuko iyo uteye ikirenge kimwe ugasiga ikindi nyuma ntabwo uruba utera intambwe twemeye gutambukana n'intambwe twemye duhagaze najye dutinye umugabo muzima aratinya ariko twebwe twemeje ko gutinya komeza kugira ubwoba ngo matata aravuze ngo ubwoba butuma ubwonko nge rero nkanjye ministre mugenzi wanyu narahagurutse nanjye ndi umubyeyi ufite abana n'ubisa benshi mfite abana hari icyo wirengagije hari icyo nyakubahwa perezida yirengagije kumwihariko we hari icyo nyakubahwa premier ministre yirengagije kumwihariko we arubatse afite abana ariko aravuze ati ntabwo abana banjye bashobora kuba heza bonyine hari n'abandi bashobora kugira ubuzima bwiza itimu rero muje ntabwo turi nta bwigunge tugira iyo ngize akabazo mpamagara mugenzi wanjye nkamubaza iyo hari icyo ntumva neza mpamagara bankure nkababaza namwe rero ntimuzaheranwe no kuvuga ngo ndabihera he ndatangira he ndahereza hehe turi kumwe nashimijwe cyane nuko mwese mufite inararibonye mufite ubumenyi aga connection ndabona karimo gucika ministre Marine connection ndabona ifite imana yarakomanze arakingurirwa premier ministre yarakomanze arakingurirwa muranyumva neza connection irimo kari kubutura kumva noneho navuga nti twagiriwe ubuntu nyakwa president Thomas Nahimana yatangije guverinoma harimo imitego myinshi imwe iragenda itegurwa amarembo aragenda yugururwa nyakubahwa premier ministre na Ntagara nawe araza aramwunganira ubu rero navugaga nti tugeze mu ikorosi rikomeye ntabwo ari umanzi
gufata ikimbye kugira ngo ngiye guhagarira abandi ntabwo ari ukwihabya agaciro karenganye karengereye k'ubumuntu oya ubwitange ntabwo ari ikintu cyoroshye no kugira ubutwari ndabashimira ubutwari rero mwahagurukanye muje mudusanga muje mutugana muri avandimwe muri abanyamuryango aho muzataka muzatake tuzumva aho muzumva mutegwa turahari nk'abanyamuryango abanyarwanda kandi barahari nkabarenejejwe nuko ministeri nshyashya zashyizweho ndetse n'abandi baje gutunganira abandi itari bikenewe nkabanejejwe n'ukuntu mwashyizeho nyakubahwa perezida na premier minisitiri mwashyizeho ministeri y'ububanyi n'amahanga cyane cyane ministeri y'igenamigambi ministeri y'umurimo ibyo ntibikenewe uyu munsi mu gihugu hari ry'umugabo agasiba undi nkumva rero izi mbaraga muzanye nkumva ubushishozi muzanye bunararibonye muzanye muri guverinoma nidushyira hamwe ntituzatinda kubona icyo twiyemeje ntituzatinda kugera muri gakondo yacu ntizibyo mu magambo rero benshi mwabivuze ntabwo nabisubiramo cyane ubumwe urukundo no gutsinda bitubere intego uyu munsi duhinduye iturufu munsi turakinisha iturufu iri hayi munsi turakinisha iturufu buri wese atapfa kugira kumva rero guverinoma ikora mu buryo icyizere abanyarwanda batugiriye urukundo abanyarwanda dufitiye ndizera ko rugenda ruzamuka kandi rugira intera n'umurongo tugenderaho aba nabashimira rero kuri uyu munsi turabishimiye ndabakire by'umwihariko dukomereze hamwe dukomereze gukorera hamwe dusangira umugozi umwe byose hamwe n'ubwiteka zayidufasha murakoze kandi murakarama Imana ibahe umugisha murakoze cyane Marine Uwimana namwe kubw'iryo jambo ryiza cyane nabonye no muri chat bashimye cyane ngo ravuga Kigali gatitira niko bandikaga muri chat reka dukomeze rero ministre Claudine Umubyeyi nubwo yahawe inshingano nshya tukaba twamwifurije nawe kuzasohoza izo nshingano nkuko yarasanzwe abikora neza reka nawe yifurize ikaze kuko ni ministre umenyerewe yifurize ikaze abaministre bashya murakoze cyane kare mu mbabare niba mwumva amajwi y'abana niko bimeze hari abantu mu nzu mu rugo rero nagira ngo mu mbabare mbabwire baceceke nta kibazo humura rwose mu mbabarire we nagira ngo nange ndumva nasubiramo by'abandi bavuze ariko ni ibyishimo byinshi cyane byo kubona abantu baje hagaragara bavuze batirika natwe tuze dufatanye namwe no kuvuga ko iyi guverinoma bayibonamo igisubizo kizagera rwose aho kigeze abanyarwanda ni ibyishimo cyane Trifine Kaze turakwishimiye cyane twagiye duhurira hano mu biganiro ibitekerezo byawe ndabizi twarabyumvishije nawe rwose urashaka impinduka Gakire nawe twagiye duhurira mu biganiro Fideli Ikaze bose turakwishimiye na ministre Aimé Barnabé Ikaze uje mu ikipe y'abantu bafatanya uze mu bantu bitangiye abanyarwanda bashaka gukorera abanyarwanda uko mutwumva ibyo tuvuga rwose tube bituvuye ku mutima tumaze igihe tuvuga tugwereka ibikorwa niko rwose tumeze nta bindi bitekerezo bindi biri inyuma ntabwo ari ukwishyira imbere nkuko Miss Marine yabivuze nta kindi ni impamagaro twabonye kugira ngo dutange mbese dukore ikintu gikorwa ikaze rero kuri mwese turahari muzajye mutuhamagara muzajye mudushaka bamukeneye inama bamukeneye icyo mwazakenera cyose turahari ikaze turabishimiye cyane murakoze murakoze cyane ministre Claudine Umubyeyi reka duhe na premier ministre ijambo ndumva mwese ntawe nibagiwe tumuhe ijambo nawe yongera kubifuriza ikaze noneho duhe n'umwanya na nyakubaha perezida Padre Thomas Nahimana nawe tugezaho ijambo nyamukuru tugera no ku musozo w'iki kiganiro kandi nanabasaba aho bitagenze neza kwihangana hari abambwiye ko hari amajwi atumvishe ku ngoma wera tuzashaka aho bipfira mutwihanganire umwanya n'uwanyu nyakubaha premier ministre koze cyane ministre w'itangazamakuru n'itumanaho ndagushimiye cyane ku mwanya mumpaye kugira ngo ngire nifurize ikaze abanyakubaha ba ministre n'abanyamabanga ba leta bashyashya
reka rero mpere kuri gushimira nyakuwa president wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro nyakuwa padiri Thomas Nahimana ku bufatanye n'icyizere akomeje kugirira guverinoma ikomeje gukora no kwaguka ndetse no kukazi keza yagize ko kudufasha kurambagiza abaministre bashya turi kumwe muri kano kanya ngiye kurambagiza kuko biba bimeze nyine nk'umusore urimo kurambagiza duhora tureba dutera ijisho ku nkumi nziza tukavuga tutiriya rwose yakorera abanyarwanda iriya oya tube turetse uriya tukaganira ati ndabanze ndababenze hanyuma katubenga nyine tukihanagura niko bigenda niko bigenda mu iyo ujya kurambagiza nyine uremerwa cyangwa bakagutera akadobo muri uru rugamba rero rutoroshye nyakwa president abashimiye ko tubasha gukorana neza kugira ngo tubashe kurangiza izishingano abanyarwanda badushinze n'icyizere badufitiyemo n'umwanya mutanga wo kwisanzura nk'abagize ministeri tukabasha gukora akazi kacu nta ntugunda izo arizo zose kandi mukadushyigikira uko bishobotse ubwo rero ndumva abanyarwanda bakunshimirira ubwo bwitange ugira niyo espace uduha ko ngiye nakoreye ahantu henshi usanga akenshi ibintu bidindizwa nuko inzego zidakorana neza inzego ugasanga ziragongana ubundi hakabamo gusuzugurana n'iki byose bye bikadindiza akazi ubu rero jyewe nishimira ko muri aka kazi mwampaye katoroshye ko kuyobora guverinoma tufite ubufatanye bwiza butigeze bubaho ahandi hose nagiye nyura mu gukorera abanyarwanda reka rero nshimire abaministre kwari turimo dukorana dusanganywe umunsi ku munsi muri uru rugamba twari abaministre 9 duhatana nyine buri wese ufite ministeri imwe agafata ebyiri ndi agafata n'ukoresha tu inshingano z'eshatu kubera ko nyine navuga ko uko tubyifuza murabizi ko turi guverinoma nkunda kuvuga ko ari guverinoma mbera byombi ni guverinoma iri hanze ariko iri no mu gihugu kuvuga ngo dukora ibintu byinshi dukora ibirebana n'abanyarwanda bari hanze tugakorana n'ibirebana n'abanyarwanda bari mu gihugu dukora ibirebana n'abanyarwanda biyemeje kwitangira ingoma y'agatsiko tugakora n'iby'abanyarwanda biyemeje kwitandukanya n'iri ya guverinoma murumva ko atari akazi koroshye kuba hagati aho ngaho kugira ngo uhuze ibyo byiciro byose niyo mpamvu akenshi nyine abaministre baritanga twese tukitanga kugira ngo uru rugamba turimo tubashe guhagarara hagati bamwe badutera amabuye abandi bayasame bayashyire mu gikapu dukomeza urugamba niyo mpamvu rero mboneyeho nyine gushimira aba ministre muri ministeri zabo 9 twari turi kumwe n'uyu munsi tugikomezanya akaba nta wavuyemo bose bakaba bakomeje cyokora tukadufite ministre umwe ministre wo muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine urwaye amazi gihe kinini arwaye twarabibabwiye twabigejeje ku banyarwanda tukaba twaramuhaye ikiruhuko cy'uburwayi akaba ari niyo mpamvu rero dushimira cyane nyakubaha umunyamabanga muri iyo ministeri winjiyemo aje gukora gutera ingabo mu bitugu iyo ministeri imaze igihe igenda gahoro kubera icyo kibazo twagize madamu Cyurinyana rero turagushimiye cyane kuje kuziba icyo cyuho twari dufite muri iriya ministeri ukaba uzakomeza gufatanya na ministre Joseph kuko tufite icyizere ko arimo kugenda yoroherwa mu minsi iri imbere akazaza mugafatanya mukazahura aho adashoboye ukaba uhari aho utari nawe akaba hari iriya ministeri ni ministeri imwe mu nkingi za mwamba guverinoma yacu igenderaho kuko niyo ministeri
ubutegetsi bw'agatsiko bukoresha mu kukandamiza abanyarwanda mukaba rero mufite mwakazi katoroshye mugiye gukorera muri la ministeri kandi turizera ko dukurikije uko dusanzwe tubazi dukurikije background yanyu tugakurikiza ibyo mwivugiye n'ibyo mwijeje abanyarwanda kwizo shingano muzazirangiza neza abanyarwanda bagakomeza kugira ubutegetsi bwiza ariko tunabereka isura y'ubutegetsi bakabaye bafite bityo tukabatera kurushaho kwifuza no kugira inyota ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro kugira ngo izahindure ibintu nk'uko bo babyifuza nyakubahwa perezida rero aba baministre bashya muduhaye kugira ngo baze kudufasha akazi turabishimiye Bishimira ministre Claudine wemeye kuva muri ministeri ye mu byukuri yari yaramaze kuorganiza amaze kuyikoramo akazi katoroshye akajya muri ministeri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane ni ministeri twatangije mu gihe cyo kugira ngo ikore akazi kayo igende igira ibibazo bitandukanye ariko twizera neza yuko ministre Claudine dukurikije ingufu n'ubumenyi ndetse n'uburambe amaze kugira muri guverinoma iyi ministeri azayiha umurongo kandi akayiha n'umusaruro abanyarwanda bayitezeho ndetse ubu tugeze muri faze nakwita ko iyi ministeri ikenewe cyane kuko tugeze muri faze noneho yo kumenyekanisha guverinoma mu ruhando mpuzamahanga guverinoma abanyarwanda bamaze kuyikunda kuyifuza no gusaba ko yakwinjira mu Rwanda. Igikurikiraho rero nuko amahanga iriya guverinoma ya Kigali isa nkaho ikorera abona ko impinduka abanyarwanda bakeneye zigomba kuba byanze bikunze. Ndabibutsa neza yuko hari inkuru abanyarwanda bose bazi ko Perezida Kagame w'u Rwanda aba hanze cyangwa yabaga hanze agataha aje gusura u Rwanda. Nibuke ingendo za hirya no hino iminsi 365 kimwe cya kabiri yayimaraga hanze bivuga ko atari perezida w'abanyarwanda yari perezida w'amahanga niyo mpamvu rero tugiye gushyira imbaraga mu kwerekana ko abanyarwanda bakeneye perezida wabo badakeneye perezida w'amahanga nyakubahwa perezida intego zacu ni nazo shingiro ry'i guverinoma aribyo unir resister libérer tugomba kubanza kunga abanyarwanda hanyuma tukabakangurira resistance hanyuma kandi tukabohoza igihugu cyacu ngizi intego eshatu nyamukuru iyi guverinoma yicayeho muri ubwo buryo rero abanyarwanda dukomeza kubakangurira kwishyira hamwe aba baministre bashya bazadufasha muri iyo nzira unir résister et libérer igihugu cy'u Rwanda tukaba rero tubasaba kwibuka izo nshingano za guverinoma ari nayo mpamvu iyi guverinoma yabayeho nagira ngo nongere mbibutse banya kwa ministre banyarwanda banyarwanda kazi mudukurikiye ko iyi guverinoma kwitangira ryayo bakunze kuvuga bati nyakwa president yashyizeho iyi guverinoma ariko se kuki yashyizeho iyi guverinoma kuki guverinoma yo mu buhungiro kuki yicaye agatekereza gushyiraho guverinoma yo mu buhungiro hari impamvu izo mpamvu dukunze kuzisobanura ariko imwe y'ingenzi nyamukuru nuko imiryango yose y'uburyo abanyarwanda bashobora gukora politike mu gihugu ifunze akaba ariyo mpamvu rero gutekereza gukorera politike mu gihugu no kubanza ushyiraho resistance no kubanza kubiharanira ntabwo icy'amategeko avuga ari cyo bakora ni nayo mpamvu twiyemeje kwereka abanyarwanda ko dushobora gukora ibyiza birenze ibyo agatsiko kari ku butegetsi kavuga buri wese muri ministeri ye ministre Claudine navuze ko azadufasha ministre Barnabé aje muri ministeri nshya ministeri y'igenamigambi ni ministeri itoroshye ko imigambi yose tuzajya dukora guverinoma izagikora muzajya mubigiramo uruhare
Ministre Gakire nawe ni mushya akaba aje muri ministeri nshya akaba tumwifurije imirimo myiza muri ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo biriya byose yavuze azakora agamije ko ibintu bihinduka mu Rwanda mu byukuri ni bimwe mu byo tunenga gatsiko murabyibuka neza ko tujya tuvuga tuti agatsiko iteka kaza gukopera ibyo guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro ikora ntacyo bitwaye ndetse tuzajya tunabivuga cyane tubishyire ku mugaragaro baze bakopere kuko bajya kubiha abanyarwanda ni nacyo twifuza ko abanyarwanda ko ibyo tuvuga byose baramutse bashyize mu bikorwa abanyarwanda bakagira amahoro bakagira umutuzo bagakira ubukene bakagira demokarasi bakagira iterambere nta n'impamvu ry'ishingiro y'iyi guverinoma ubwo natwe twataha tukajya gukorera politike mu gihugu cyacu ibyo rero agatsiko karabananiye kubishyira mu bikorwa turizera ko uko abanyarwanda dukomeza kugenda tubakangurira bazakomeza kudufasha gukora ibyo turimo gukora uyu munsi no kugira ngo tubashe kubishyirira mu bikorwa imbere. Guverinoma rero y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro nyakubahwa Perezida abenshi bayise inzozi. Ariko nagira ngo mbagezeho inkuru mbi ku izo nzozi zabo zikomeza kugenda ziba impamo. Guverinoma irakomeza kugenda yiyubaka impande zose ku buryo ibyari inzozi bihinduka ukuri. Reka rero mbwire abari bazi ko barimo kurota ko bakabije inzozi. Guverinoma irahari izakomeza kubaho, izakomeza kwaguka kandi tuzakomeza gukora ibikorwa birengera bivuganira abanyarwanda bose tutavanguye ku mpande zose z'abanyarwanda mu byiciro byose barimo amadini barimo imyemerere yabo tuzakomeza kubavuganira akaba ariyo mpamvu rero mvuga ngo abo bose turabahagarariye turifuza imikoranire nabo akaba ariyo mpamvu twaguye amarembo n'ubu tukiyagura nshimiye rero banya ku ba ministre mwese mwinjiye muri guverinoma nkaba mvuga ko iyi guverinoma ministre médiatrice yavuze ati birakaze ntimugire ngo muguye kuri matera mushobora kuba mugiye kwicara ku ntebe ishyushye ariko natwe turashyushye ntabwo tworoshye cyuma gihuye n'ikindi biracyazanya akaba ariyo mpamvu rero mvuga ngo hari benshi dukorana ubu ngubu banagaragara abo mubona hari nabandi wenda batabonetse uyu munsi ariko hari abandi bakomeye cyane bakomeje gufasha guverinoma batagaragara ibyo byiciro byombi turabifite bari inyuma abo ngabo turabashimira cyane uruhare nabo bakomeje kugira nubwo twebwe twicara hano tugagaragara kuri Zoom tuvuga ko twateye indi ntambwe bo batari batera ariko tuzi uruhare rwabo bafite muri uru rugamba ibyo dukora byose ku murimo wabo bakora ibyo twabashinze mu buryo butagaragara turizera neza yuko babirangiza neza kandi igihe nikigera baziyereka abanyarwanda ku mpamvu rero nyinshi zitandukanye zirimo z'umutekano iz'amafamiye izo n'ibindi z'umuryango abantu batifuza kugaragara turabazirikana kandi mukomeze umuhate wanyu murarwana na byinshi natwe twanyuzemo igihe nikigera muzagaragarira abanyarwanda mudufashe kubaka uru rugamba reka soreze kuri iki ngiki mvuga ko iyi guverinoma abanyarwanda bifuza ari nayo mpamvu bahora bayifitiye impungenge bati nyaboneka uyu waje se muramuzi uyu warurimo ese uyu yaba yaragiye bafite igishyika ni rwo rukundo niko kudukunda ni byiza turabibashimira ariko kandi nagira ngo muhikizere iyi ekipe muhikizere buri munyarwanda wifuje kubafasha ejo naramuka hindutse ntimuzamuvebe muzakomeze mwikomereze dukomeze urugamba asigare batanu asigare batatu ariko tuzakomeza niyo mpamvu rero uru rugamba nkuko babivuze ni urugamba rukomeye turabasaba guha icyizere guverinoma imaze kwivugurura uyu munsi
nejo nejo bundi dushobora kugaruka tukivugurura tukagura tugakomeza kubera ko abanyarwanda bagenda bafata bafata umurongo bafata umurongo dufunguriye rero amaboko abantu bose abacuragizwa hirya no hino abacuragizwa mu bihugu bitandukanye aho umunyarwanda atangiye kuba nk'inyamaswa ihigwa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro turimo turabikurikirana turimo turabibona twashyizeho ministeri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane kugira ngo dutangire kuvugira abanyarwanda ntabwo bakwiriye kutwuzuriraho no kuzurira ku bubabare dufite ngo umunyarwanda ahinduke iciro ry'imigani umunyarwanda ahinduke igitungwa kigomba guhigwa n'abanyapolitike bashaka kuzuza impamvu zabo bwite niyo mpamvu guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro ihari kugira ngo ikore diplomasi yimbitse aho umunyarwanda wese ari yaba mu buhungiro yaba mu gihugu imbere ahabwa agaciro nibyo amategeko amwemerera kandi nk'ikiremwa muntu nk'umunyarwanda ufite abamwitayeho ufite ubuvugizi leta y'u Rwanda yarabatereranye leta ya Kigali yarabatereranye itererana impunzi itererana abanyarwanda twagiye duhungira hirya no hino guverinoma y'u Rwanda rero iraje kugira ngo ibabere bakorere ubuvugizi mu bihugu hirya no hino umunyarwanda yubahwe umunyarwanda ahabwa ubuhunzi nk'uko agomba kubuhabwa ntabwo wahunze agomba kugengwa na leta ya Kigali leta ya Kigali niyo twahunze ibihugu bigomba kubyumva imiryango mpuzamahanga igomba kubimenya imiryango yita ku burenganzira bw'impunzi igomba kubimenya ntabwo tugomba kugengwa na pasiporo za Kigali ntitugomba kugengwa n'ubwumvikane hagati y'ibihugu hirya no hino tugomba kugengwa n'amategeko y'impunzi aturanga ari nayo aturengera ihugu rero tubihaye ubutumwa ko aho barenganya umunyarwanda hariho hose tuzahagarara tukashinga ikirenge tukavuganira abanyarwanda nyakuwa president mbaye mbashimiye kandi ndizera neza yuko ijambo nyamukuru ni ryanyu uyu munsi abanyarwanda bose babateze yombi mukomeze kugira ibihe byiza ba ministre bashya ubwo ndizera neza yuko wenda tubahaye felicitation muri bunabakire bakishimira kwinjira muri guverinoma ikaze rero mu ijambo ryanyu kwa president murakoze nyakuwa ministre waduteguriye ibi birori kandi ukabukomeje no kubiyobora murakoze babahaye ikaze nyakubahwa perezida mwakomerezaho umwanya n'uwanyu muri kuri mute ngiye kuvuga ngo gusaza no gusaburwa ntacyo reba urakoze nyakubahwa minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho ukaba kuva mu ntangiriro warakomeje kugirana protokole mu nshingano zawe kuri uyu muhango mwiza wateguye ukaba unawuyoboye neza nyakubahwa minisitiri w'intebe banyakubahwa minisitiri dukorana twari dusanzwe dukorana ba minisitiri bashyashya muje muri guverinoma uyu munsi nyakubahwa prefe wa Gikongoro uhagarariye n'abandi ba prefe banyarwanda banyarwandakazi namwe abaturanyi b'u Rwanda bimaze kugaragara cyane cyane mu karere k'iwacu no mu Rwanda ubu bikaba bigiye kugaragara kurushaho mu ruhando rw'amahanga ku Rwanda rufite guverinoma ebyiri hari guverinoma y'agatsiko yari iyobowe na Paul Kagame yananiwe ku buryo bugaragara kuko ituzuza inshingano abanyarwanda bagatatana abanyarwanda bagatorongezwa abanyarwanda bagafungirwa ubusa bakaburirwa irengero bakicwa imitungo yabo ikabangamirwa ndetse igasahurwa kandi ari imitungo yabo bwite iyo leta mu by'ukuri yacyuye igihe abanyarwanda barabizi neza kandi ntagiye batifuje ko iyo leta yahinduka yavaho hakajyaho leta ibakwiye abanyarwanda abanyarwanda kazi rero muri umugoroba nishimiye rwose kongera ntewe ishema n'iyikipe mureba imbere yanyu akaba ari guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ikomeje kwivugurura ikomeje kwaguka ikomeje kwiyongera no kwiyongerera ingufu harabona ahozemo n'abatwerereza message ngo ministre w'intebe azanabereke ministre w'ingabo ministre w'intebe nabyo ubyumve neza uwo ministre arategerejwe harabakomeje ministre w'intebe na ministre w'ubutabera kwibutsa bati hari ingingo eshatu y'iguverinoma yicayeho
ingingo eshatu yicayeho ngo iri mu kirango gishyashya ahubwo nacyo mukimenye kugira ngo nimujya mukibona mugiye mwari mumenyereye ikirango kiri butubendera tubiri akabendera ku Rwanda n'aka guverinoma iri mwinyabutatu ihanye ikiganza ariko guverinoma muri iminsi yashyizeho ikirango gishya icyo kirango nimujya mukibona ku mpapuro mujye mumenya ko ari icyacu ko ari icy'ireta murebe nari amagambo atatariho ngo unire resister imbere babishyize mu gifaransa ariko nacyo turakizi no mu kinyarwanda bavandimwe bakomeje kubigarukaho no kuvuga ko intego ya mbere ari uguhuza abanyarwanda kugira ngo barwanire bose muri rusange umbwiye ngo mvuge muri make ubutumwa bw'uyu mugoroba ndebyi leta mfitane imbere yanjye nakwibuka yamvugo aba iba mu ndimi nyinshi si mu Rwanda gusa iba no mu cyongereza nagibonye no mu gispanyoro ngo ushaka kwihuta agenda wenyine ariko ushaka kugera kurarinda abandi ushaka kwihuta agenda wenyine yaba kubora abanyarwanda hari ahantu umuntu yagenda wenyine akihuta ba ministre w'intebe bari kuzasanga ngeze kure nenda kubahora byose nararangije yaba ari ibintu umuntu yagendagamo wenyine ariko ntago ariko bimeze cyaha kujya kure kujya kuboza abanyarwanda n'ukugira kure rwose n'ukujya kure akaba ari n'amavu ugomba kurinda abandi mubone ibintu kimwe buri wese akazana impano ye buri wese akazana imbaraga ze ari nawo mwitozo ukomeye kurusha indi intego rero ya mbere no guhuza abo ngabo kandi bahagarariye abanyarwanda muri rusange kugira ngo umwe w'abanyarwanda bubeho hanyuma bakare resiste no kuvuga ikintu kwihagararaho abanyarwanda rwose muri iyi myaka akaragatsiko k'abavantara katugize nyine nk'agatebo ka Yorivu bakoresha icyo bashatse barica tugakoma amashyi barakwambura ibyawe ntugire icyo uvuga baratorongeza umugabo umugore agasigaraho n'utwana akaburirwa irengero ntihagire ubaza barabaga abantu nk'ababaga amatungo ibyo bintu rwose tugomba kuhaguruka tukaresista nicyo bivuga kuresista la resistance à l'oppression nk'uko bavuga mu gifaransa ni ingingo ya kabiri muri za ngingo abafaransa bahereyeho mu mwaka w'igihumbi 1789 bakora revolution yahinduye ibintu mu gihugu cyabo ndetse na declaration mpuzamahanga y'uburenganzira bw'abantu nayo ikayigarukaho ivuga ngo hari ibintu rwose abantu bagombye guharanira cyane by'umwihariko abakora politiki kwishyira ukizana mu gihugu cyabo ari nabyo muri mubona muri rantego ngo libere abantu bagomba kwishyira bakizana kugira umutungo wawe bwite ntuvogerwe kandi ntagire ukwiba la propriété kuba mu gihugu wumva ufite umutekano wumva igihugu cyakurengera kikagufasha basure ariko na resistance ari oppression kwihagararaho igihe uburenganzira bw'abaturage bwahungabanye mukihagararaho mukisuganya mukaburwanira ishyaka so rero kira kirango ni mujya mukibona mujye mumenya ko ari cyo kituranganye ari cyo kiranga iyi guverinoma ini resiste libere ngizo intego rero tugiye kwerekana ko tuzihagazeho ku buryo bukomeye mu karere dutuye mu Rwanda rutuyemo ndetse no mu gihugu cyacu hagiye kuba impinduka zikomeye cyane muri iyi minsi iri imbere impinduka zikomeye cyane mureke muzareba kandi guverinoma y'u Rwanda iri kwisuganya nyine iri kwitegura kuba yazigiramo uruhare dufite amakuru ntabwo turi kuvuga ibyo tutazi izo mpinduka muzitege kandi zirahari turage b'abanyarwanda rero namwe turabashishikariza ko mukwiye guhagurukira kwirwanaho ku buryo bw'umwihariko kwihagararaho kwirwanaho ariko uburyo bwo kwirwanaho nyine ni ukwisuganya iyi guverinoma riri imbere murabona harimo abasore n'inkumi murabagabo n'abagore b'ababyeyi babajijutse beza murababona barambara bakaberwa ariko cyane cyane bakeye mu mutwe no mu mutima kubera ko bafite ubushake kwinjira muri iyi guverinoma premier ministre amaze kuvuga ati hari abatekereza ko ari inzozi oya twe tuzi ko bigoye tuzi icyo tuba twigomwe tugiyemo ni byinshi wenda tutirirwa tunatindaho tunabivuga tubibona nyine iyo turi gusaba abandi banyarwanda nabo babangamiwe n'akarengane kari muri kiriya gihugu tinyabone mwaje tugafatanya bamwe bakemera hagera ku munota wa nyuma ati ubu koko ndarandapfuye ubu koko abanye ntacyo bari bube akavuga ati mwe mundetse nzaba ntagiye uko mwabonye ivugurura ntagiye uwo mwitozo utabaye nibyo ministre w'intebe yitaga kurambagiza yana tukaganira tukabyumvikanaho akavugira ati mwe muretse nzaza kuko akaba nabaza kuko nyuma yaho hakaba n'abagira ati nzaba nzejo ariko akarubarazimiye ati ibyo mukora ndabikunda rwose cyane ndabakunda ariko mwe mundetse ngewe kubera iki ntabwo ari imikino hano turimo ariko tuzi ko kari agatsiko katugenza tuzi intambara turwana nazo
tuzi uko abantu baba bafite ubwoba bayifitiye imiryango yabo kubera iki ubutegetsi bubi nyine duhanganye nabwo kandi twifuza ko bakagombye guhinduka kandi tubigizemo uruhare twararindanye rero tukomeje no kurindana abafite ubwo bushake icyo nkundiriye guverinoma ni handi dukorera politiki idashyushya imitwe yacu cyangwa se ngusanga abantu bari mu matiku ababuza wajya mu nama ukagenda ufite ubwoba cyangwa se ukavayo umutwe kurya n'umutima uhagaze wuya turatuje ibyo ndabibwira abaminisitiri bashyashya baje Madame Trifina ministre Barnabe ndetse na ministre Gakire aba ikipe muje muri ikipe abantu bafite umutima mwiza gusa nta matiko aba muri ikipe umuntu avuga igitekerezo cye kikakirwa tukagisuzuma tugafata umwanzuro ibyo dushobora tukabikora ibyo tubona biguye bimwe bigategereza ibyo bidashoboka tukaba tubikuye mu nzira ntacyo ubundi tugakomeza urugendo buri wese rwose akoresha impano ye buri wese atanga umuganda ashoboye ntago bazagusaba ibyo udashoboye ni nayo mpamvu ari byiza mu minsi iri imbere muzagira ihugurwa kugira ngo mumenye neza uko tumenyane neza kurushaho tumenyane n'imikoranire nyine ikipe yose iritoza ariko imyitozo muzayijyamo kugira mumenye aho mutanga neza ingabire yabo uyitange kandi ikipe yose igushyigikire dore maze imyaka irenga 10 n'ingahe muri politiki yo muri opposition nabonye amakipe menshi muzambarize ko amakipe menshi yatwawe n'izi ngorane nyine turi kuvuga tubona abantu bari bafite ubushake bagahura bakagerageza gukora imyitozo bwacya ikipe ikazimira ikipe mbonye itinze ni iyi ngiyi mukanya secretary d'etat winjiye ministre Trifina aravuze ati nyamara iyi guverinoma nirwo rwego rukuru cyane mu zindi rundashoboye rushobora kuvuganira abanyarwanda singe wabimubwiye ngo abivuge yinjiyemo yarabyitegereje byabyivugiye ariko nanjye niko mbyemera ni rwo rwego kugeza ubu rukuru rufite imbaraga rumaze igihe rufite abantu bumvikana rufite abantu baharaniye nyine biriya bitatu turi kuvuga guhuza abanyarwanda rukabafasha kwisuganya ngo birwaneho mu karengane barimo rukabavuganira cyane cyane rugamije kugira ngo abanyarwanda bazageraho bishyira bizane mu gihugu cyabo umuntu ntakibemo asaba uburenganzira bwo kubamo ntakibemo yitwa inyangarwanda ntakibemo atinya tumuhorejo bundi uravuga baranje ijosi ntakibemo yumva ari igipinga ntakibemo cyumva mbese atari umwene gihugu ibyo kandi turabiharanira kandi tuzabigeraho ndabasaba rero abanyarwanda kazi rwose gushyigikira ikipe abaminisitiri mubakunde rega bafite n'igikundiro mubamenye mubashyigikire mukanya ministre w'intebe aramaze kuvuga ngo nta nubwo araba mureba gusa ubuko mureba muri aba ngaba buri wese afite kabineti namwe mutekereze turi umubare mwiza dore abaminisitiri bamaze kuba 12 uwo mubare na Yezu ubw'umwana w'Imana yasanze uhagije kugira ngo abantu be yabatuma kandi basoze ubutumwa ku isi yose iyi guverinoma iruzuye rero cyakora cyafunguye amarembo niyo twa 24 ntacyo byadutwara ariko umubare urahari watangiye kuba umubare ufatika urimo abantu bafite ubushake urimo abantu bashaka kwitanga no gutanga umuganda ndabashimira rero abaminisitiri bashyashya muje kubera ko mwa umuvandimwe mu Rwanda aherutse kuvuga ijambo rikomeye ngo gusohoka mu gikonoshwa cy'ubwo abanyarwanda barazira guhera mu gikonoshwa cy'ubwo kuva muri icyo gikonoshwa umuntu akajya hagaragara akemeza gufatanya n'abandi no gutwara bukomeye ni na generosite n'ubuntu bigaragaza ubuntu mufitiye abanyarwanda nuko ubuzima bwabo n'ingorane bahura nazo cyane cyane akarirengane kari mu Rwanda umuntu atabonera amagambo bibahangayikishije niyo mpamvu za abanyarwanda kubashyigikira kubakunda rwose bakanabarindira umutekano kuko barabidukorera cyane mu by'ukuri aho ntuye amakuru y'abanyarwanda niyo arambwira ati mwamenye ko ari ikintu cyabaye mwamenye ko ari abantu bashyashya baje ese padiri uraho waramutse hari igihe ubushize twari twihuriye n'uburwayi ariko ukabona ko abantu bafite impungenge mukanya n'ibyo premier minister yitaga ko abantu badukunda mwebwe mudukunda rero mwebwe mudushyigikira mwebwe mukomeje kudufasha turakomeza kubashimira niyo mwamutagaragara niyo mwamubikorera rwose mu ibanga rikomeye turabashimira nimwe ngufu z'iyi guverinoma nimwe muzatuma ishobora no kugeza abanyarwanda ku cyo yifuza ni ukwibohora ni ukwibohoza abanyarwanda bakabaho bishyira bakizana mu gihugu cyabo ministeri rero z'inshyashya zije nyine mwazibonye y'ububanyi n'amahanga ubwo nyine igihe cyageze kari agatsiko kaba mu binyoma kaba mu iterabwoba bigomba kurushaho kumenyekana mu mahanga ubungubu turaje tubikore rero ubundi twabikoraga ariko noneho tugiye kubikora ni cyo gisobanuro cya ministeri y'ububanyi n'amahanga nshyashya kandi hawe umuminisitiri wasanzwe namenyereje turaje tubikore barajya bagurutsa za ndege zabo harimo na za masike basanzwe twabivuze twabitangaje niyo bagiye
barajya biba amafaranga bajye kuyahisha hirya no hino hari bihugu byamujije gusinzongera kubivuga basanje twabivuze n'amabanki bayashyizemo tuyavuge nibicare hamwe abanyarwanda babone nibicare hamwe kugandukira abanyarwanda byarabananiye ariko impinduka yo ntibazayihagarika ntago bishoboka rwose haje ministre Barinabe warusanzwe ari umucamanza mu Rwanda uzi by'ubutabera mu Rwanda ubushize yaranabaganirije azakomeza no kubaganiriza afatanyije na mugenzi we bakoranye igisobanuro cya ministeri ya planification gisobanura iki nuko noneho rero ibintu turi gukora nyine bifite aho bishaka kwerekana hari imishinga ubu tutangiye gutekereza ku buryo budasanzwe igihugu gutekereza imishinga irenze guverinoma y'umuhungiro gusa nibyo ministeri ntibajya yita ngo ministeri ngo guverinoma y'imbera byombi hari byo dukora turi hanze ariko n'ibyo dukora tubiri mu gihugu iriya ministeri rero ministre Barinabe nyine planification ni ngombwa no gutangira gupanga ejo bundi iyi leta abanyarwanda nibagirira icyizere izakora iki izabakorera iki zabigera kwite ubwo ni ikibazo cya strategy nyine kiraje kugira ngo gisobanuke kurushaho haje ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ministre Gakire yagerageje kuvuga muri make yaburazana binonzora mu minsi iri imbere abakozi ba leta bakwitabwaho bate babayeho bate ko karagatsiko kazagenda nyamara leta igasigara izasigara iti zasigara muri abakozi nk'uko yabuzana bidusobanura mu kanya mu minsi iri imbere zanabidusobanura neza kurushaho izi ministeri rero nibwo nyine hari abari gusaba ministeri y'ingabo twayigeza kubivuga ubwo ministeri ministeri w'intara zabyigaho neza uwo mu ministeri nawe ushaka kudufasha muri ibyo impamvu se tugomba kubivuga ni iki nuko nigeze kumva ministeri wo muri Ukraine kiriya gihugu kirimo intambara ministeri w'intara yari umudamu ukiri na mutoya yitwa Gandera uwo mu ministeri afata ijambo aravuga ngo ngurikije ibibazo dufitanye n'igihugu cy'u Burusiya igihugu cya Ukraine kigomba kwitegura ko gishobora no kwirwanaho mu buryo bwa gisirikare abantu baraseka bati Ukraine yahangana n'u Burusiya gute ko bwayimira mu minsi ibiri ubu se ntimubona uko bimeze ni umudamu wabivuze icyo cyashize imyaka igera nko ku munani mugomba kwitegura banya Ukraine ko mushobora guhangana mu buryo bwa gisirikare n'igihugu cy'u Burusiya ubu se ntibahanganye ubu se u Burusiya bwari bwatsinda nta nubwo buzatsindira ntambara mbabwire abanyarwanda mukwiye gutangira kwitegura ko mushobora guhangana nako gatsiko ku buryo bwa gisirikare kubera ko barangije gufata ibintu byose baricaho ntibava amaraso barakomeretsaho ntibakomereka barasahura bo ntibibwa ahubwo ibintu barabisahura babijyana hanze intwaro barazifite bazibitseho abo bana se bakoresha mu gisirikare ntabwo ari abana bacu ntabwo ari abavandimwe bacu mugomba kwitegura ko nibiba ngombwa mwahangana na karagatsiko ku buryo bwa gisirikare niba gadashaka kugenda ku neza abantu bakaba banarwana nako rwose mbese ko ariko gateza intambara ko ariko kica muragira ngo bizagende gute amaherezo mugomba kwitegura ku buryo mwahagarara nako gisirikare niyo mpamvu rubanda iri gusaba ministre w'intebe yakubahwa Jean Paul Ntagara ngo bazanire na ministre w'ingabo ubwo tuzongera tubiganireho ngo tuzabyumvikanaho ariko akwiye kuboneka kugira ngo batoze abanyarwanda ko bagomba gutangira kwitegura ko banakwirwanaho mu buryo bwa gisirikare nta gihugu ntabwo abantu bazakomeza kuba gatebo kayorive abanyarwanda abanyarwandakazi baturanye namwe inshuti z'abanyarwanda yakubahwa ministre w'intebe baministre bashashya mwinjiye muri guverinoma nyakubahwa prefe ubu iyi guverinoma rero ni guverinoma kandi ifite ingufu kurusha uko bamwe babitekereza iyi kipe nikomeza ikongera ikamara amezi angahe ishyize hamwe ikongera igakora ibiri muri gahunda itaranatangaza yagiye ipanga ni ukuri kose iyi kipe niyo izafasha abanyarwanda kwibohoza iyi kipe ni igiye kuvuganira abanyarwanda ku buryo budasanzwe iyi kipe abanyarwandakazi muyimenye muyikunde muyishyigikire kurusha uko mwabikoraga nubwo hari abagiye badushyigikira mu ibanga bagakomeza kudufasha igihe kirageze ngo muyishyigikire kurushaho natwe icyo tubasezeranije ni uko ntabwo tuzihuta turi nyakamwe tuzakomeza turindane n'abashaka bose kudushyigikira haba mu buryo bw'ibitekerezo haba mu buryo bwo kwinjira muri ikipe haba mu buryo bw'ubundi bushobozi hari abo nabonye bahisemo muri iyi minsi kujya kwishyigikirira leta iri kubahirima hejuru leta ya karagatsiko bakibagirwa ko iyi leta ejo ariyo ahubwo izaba yabagejeje ku kwishyira bakiza niyo mpamvu rero mbashimiye muri uyu mugoroba nshimira aba minisitiri ntiriwe mvuga amazina ya bose mumaze kubamenya buri wese impano ye baragaragara baravuga murabumva barabashishikaza hari uwo nigeze gusura ejo bundi mu gihugu cy'Ubutaliyani noneho arambwira ati nibura mwaransusukirikije nabaga mu bwigunge buteye ubwoba
nka deprima nka rwara depression ngenyine ngibaza ku byu Rwanda tariko numvise ikiganiro cyano ndaryama gasinzira mwabyumvise nibiganiro ubwabyo mutarajya no mu bikorwa bikomeye harabo byahumuye amaso bacana ku maso harabo byongeye guhikizera cyo kongera gukunda Rwanda harabo mu gihugu bimurikira bakumva ko Rwanda rukiriho kandi nabo bakiriho hari wagiye kubaza abana biwacu nyamasheke nabonye ababaza ati namumbye mwumva ibyo bari abantu bo muri guverinoma bakorana umwana afite imyaka nka 10 n'ingahe gusa ati ndabyumva rwose buri munsi ndabyumva ati none so urabyemera umwana yibuka ijisho ry'intate burya ntabwo mbyemera ariko ubutumwa ari yabutanze turabumva buri munsi maze nushaka w'imani turabumva buri munsi ngiki kingenze rero banyarwanda banyarwanda kazi mutwumva mukomeze mutwumve mukomeze mudutega amatwi kandi nama tubagira muzishyire mu bikorwa nibwo twese hamwe tuzibohoza bigakunda yo kubyo mu karere ministeri y'ubanye n'abahanga muri iminsi izabegera ku buryo bukomeye igihugu cy'u Burundi igihugu cy'a Tanzania igihugu cy'a Uganda igihugu cy'a Kenya igihugu cy'a Kongo n'ibihugu bidukikije akaduruvayo kare mu Rwanda akabageraho ntabwo ari abanyarwanda bitwa gusa ni wanya akaduruvayo gahoraho n'intambara zihoraho turabasaba kudushyigikira rwose kandi tuzabikora mu buryo busobanutse tubagezeho ibibazo bibangamiye abanyarwanda tubagezeho ikibazo cy'abanyarwanda baheze muri Niger wagira ngo ntibagiraho bavuka tubagezeho ikibazo cy'impunzi zatereranywe byose tugiye kubikora ndabashimiye rero kandi mbaragiza n'Imana ibyerekeye ibihugu ntabwo abantu babyikorera ku bwenge bwabo gusa ababishoboye bajye bibuka no kwiragiza Imana ndongeye gushimira rero iyi kipe turi kumwe kandi mbabwira ko nange mbishimiye rwose ko munteye ishema ariko mujye mumenya ko kubasha guhuza ikipe y'abantu barenze 12 bagakora neza harimo n'impano y'Imana ariko harimo n'ubushake bw'abantu harimo ubushake bwa ministre w'intebe ukora umurimo ku buryo bugaragara harimo ubushake bwa buri ministre nkuko mubabona namwe rero muje muze rwose mutikandagira muze muzi ko mwakiriwe neza turabakiriye kandi tuzagerageza kubafasha uko bishoboka harakabaho u Rwanda rwakira abanyarwanda bose harakabaho u Rwanda rwa twese murakoze murakarama Murakoze cyane murakoze nyakubahwa president kubwi ijambo ryiza cyane mutugejejeho abadukurikiye mwese muri chat turabakunda cyane murabizi kandi natwe turabizi ko mudukunda mwanditse byinshi ariko nago twagenda byibura tudafashe nk'abantu babiri ngo dusome ibyo mwatubwiye noneho kugira ngo namwe mwumve ko tutigeze tubirengagiza munyemerere gatoya ansome ubutumwa bw'abantu nka batatu ihori hoze yavuze ati ministre Flora ubwira abaministre bose na madame prefe ko tubakunda cyane kandi tuzakomeza kubashyigikira mu buryo bwose dushoboye kivumukibuye nawe ati iyi guverinoma imaze kugira ingufu kurusha iya Kigali abaministre bagatsiko bafunze umunwa abemerewe kuvuga na madebe avuga ibipfuya amaso ndarihoranye Marisa yari nawe ati iyo ntekereje ko ibi byose mukora mutagamije icyubahiro cyangwa indonke ahubwo mukitanga kubera urukundo rw'abanyarwanda numva ndushijeho kubakunda mwubahwe muraba agaciro Antoine habo mukiza nawe ati ngo akagabo gahimba kandi kataraza FPL inkotanyi yakomeje kwigira uko yishakiye kubera ko yabonaga ntacyo yari ihanganye nacyo none ubu guverinoma ya Jean Paul na Padiri Nahimana irahari baje basa Jean Gordebec ati PM ntabwo ari benshi bayise inzozi ahubwo ni bamwe babyivugisha si inzozi ni verite murakoze cyane abo muri chat turabashimiye muraba gaciro dushimire na Karenu wateye inkunga isi n'ijuru TV mwese rero turabakunda cyane muraba gaciro tugeze ku musozo ariko mbere yuko dusoza nkuko nari nabibabwiye ministre Marie Médiatrice Ingabire yagize isabukuru y'amavuko abatarashoboye kumwifuriza mushobora kuyimwifuriza Shine.
isabukuru nziza y'imyaka 35 ministri wacu dukunda cyane nizere ko keke watubikiye kuko tuzayisangira mu minsi iri imbere hatangiye gusa neza rwose ndumva tuzahura tukayisangira noneho murakoze cyane niba rero nta kintu twibagiwe nta dushobora gusoza uyu muhango wari waduteranirije hano noneho tukajya bakajya kutwakira abanyacyubahiro itangazo gusa ryo kwibuka ko ku itariki ya gatandatu tuzahurira ku isi n'ijuru ku mugoroba twibuka ibyabaye muri iryo joro kandi ubwo igikorwa cyo kwibuka kikaba kiratangiye tukazamara iminsi 33 tuzasoza ku itariki 8 abashaka kwibuka bose haba kuri radio ikamba haba ku isi n'ijuru muzatubwire muzagaragaze dufite umuministri ubishinzwe ni minister Félicité Mwemayire bamwashobora kumwegera cyangwa se nabazajya bagezaho gahunda uko bishoboka tukibuka abantu bacu tukibuka ibyabayeho tukibuka uko abanyarwanda bishwe tukibuka uko babayeho mu buzima bugoye ariko atari kugira ngo ducike intege gusa nko amasomo yo ku cyumweru yabitubwira uyu munsi ngo mwibuka ibyababayeho kera ngo mukurwe umutima n'ibyashize ahubwo dukomeze turangamire ejo hazaza murakoze ryari ryo tangazo gusa ryerekeye kwibuka murakoze murakoze cyane nyakubahwa president ubwo rero tugeze ku musozo w'uyu muhango waduteranyije hano ibihe byiza mwadukurikiye muri benshi cyane twabikunze kandi turabibashimiye Yes, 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 yes